irenga nabi mutabiteguye umuntu arayamamagara kandi ati umukozi w’Imana ashaka ko tuzasenga nandi ashaka ko uzasengera mfite ubu burwayi nisaba nta kibazo nkamwoherereza n'ibiganiro bimufasha kwinjira no kwitegura mu kuzitunganya no kwiyeza yamamagara nkumva ntaziriva nirirenga undi arayamamagara nkamubaza ndetse urakijwe urakijijwe ufitanye amasezerano na Yesu ngo yego rwose nyuma twatangira gusenga mbere yuko dusenga twakwinjira mu mahanga y'iby'umwuka ntajya kumva nk'umvumuntu arandatanga nsengera muri zayoni ndi nduumudivatiste nduumwadeperi nduumukatholike nduumuporoso ngasanga niyo byira tubyukombwirakwakijijwe kuba mu madini si cyo kikubwira kikubwirakwikijijwe aha kuko ntabwo warusha umugabo witwa nikodemu wa banki na Yesu arangije aramubaza ati umuntu yabyarwaga kabira ate yavuka ubwa kabira ate atazi kwihanuka bityo aremwe gishya icyo cyo umuntu yaba icyaremwe gishya gite kandi yese yaramubaye niko demu ukaba umwigisha w’abandi utazi iby'iyo nzira abantu benshi rero mwinkangishe amadini murimo iby'iyo nzira ni mubizi eregwa bintu mbabwira nimuzagire ngo ni ukwikuza no kwiyemera mubyiyoboka mwana ngewe imana uyu murongo nkoreramo yawumaye muri bibiri na cumi na kabiri yewe icyo gihe n'ayandi no mu ntege nkeya nayo naraguye pe ntakivuga kivuga ubutumwa bibiriya ntazi ntahibe ariko malike w'imana anzanira ubutumwa imana imuhaye ambwira uburyo ngiye kuzakora umurimo w'imana nivuga butumwa ngiye kuzakora kandi arambwira ngo ngutumye ku bantu bari ku isi yose singutumye mu madini kuko amadini menshi yarahumanye ibyo mbabwira rero ni ibintu nziranyeho n'imana ntabwo nyibeshyira ndahangaha tubiziranyeho kandi koko imana imaze kubimbwira nabonye abantu barwaye koko mu buryo bw'umwuka barapfuye barahaga bapfuye bahagaze heee byiza izi mesaje mutwandikira aricyo zimfashagewe murashima nibyo mukanyurwa mukanezerwa abandi mukansabira ati imana umukozi we murinde kuko byinshi afite biri kudufasha reka nshimire abavuga ati rwose watwigishije kwisengera kandi turi gusenga bigakunda abandi bakavuga ati ubuntu amenye gukizwa abandi bakavuga ati ubuntu amenye kwihanana nange aganihanana nabi imana umugisha kandi bakomeze ariko kandi mukomeze mwendereye mushikame kugira ngo nibyo bintu bibarwanya bibone kuvaho rero ikintu abantu bakeneye ni amahoro mbere y'ibindi mwebwe rero icyo mushaka ntabwo ari amahoro bamwe murashaka ngo nitubasengire mubone ibintu ariko mwabantu mwe mundusha amahoro ndakodesha ari aho nkorera iyi situdiyo ndakodesha ari inzu mbamo ndakodesha ariko ibyo bintu mubamo mvuga ni ibiki ariko nabwiye ngo nari imeze nkamwe mu myaka yashize mama yajyaga aza akumviriza ubutumwa n'aragiye mu ntege nke kubera imibabaro y'ubuzima ntabwo ari mama ibyo bintu mbwira rwose byihorere iyo mana nta neza yayo izaba nzi ikugire neza kuva nta kumenya kuva rwose namenya ubwenge mama nta kintu gira nta gihura mu mihangayiko uhura mu mibazo ariko mama ntiyigeze ahangayikana gatoya ahubwo ni amajwi y'abadayi umuntu yamvugiragamo mama ntiyigeze ahangayikeneye atunze amafaranga ntabwo ntani n'ibihumbi ijana arafata mu ntoki ze ariko ntabwo ni wa muntu ugira amahoro ugira ibyishimo ukunda yesu kugeza ubwo agenda akajya mu mujyi wa kigali akagenda avuga ubutumwa no mu mihanda no mu masoko nta ntatavuge ubutumwa bwiza afite muri nko murambangira murambeshye nibyo ntavuze hari amahoro yese atanga akunyuza hejuru y'ibyo bintu byose biri gucamo n'ibyo biri guhana nabyo ndetse ayo mahoro akagufasha no kwirukana ibyo bintu ukabisezerera muri wowe rwose mwe kuzatuma asararira kuri iyi mikoro ngo mvuge ibintu byumve nabi hari abantu ubwira ngo aka kantu ni umweru bakakubwira ko ari umukara mwagiye mutahura mukumva icyo tuvugana n'icyo tuganira ko mbikura muri iyi biriya n'umwuka w'imana ndimo kwamfasha gusobanukirwa no gusobasobanurira ibyo bintu mwimvangira rwose pe mbasobanura ntibwira ngo ngewe kugura ndashaka kubabwira ko ibyishimo byanjye bidashingiye ku mazu bidashingiye ku kindi kintu icyo ari cyo cyose ibyiringiro n'amahoro mfite bishingiye ku mwami Imana bishingiye kuri yesu bishingiye kuzajya mu ijoro kandi impamvu abantu bakunze imyaka mfite ntago ari myinshi cyane ku banywurukiranye cyangwa se hari n'abundi utamubangurikiranye ariko ya maso yange yabonye byinshi n'amatwi yanjye yumvishe byinshi hari iby’abandi nabonye hari n'ibyangiye nabonye njyewe ndi mu bantu bahuye n'imibabaro myinshi y'urusobe myinshi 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 inyura no mu mpuye kuko hari abantu banyura mu mibabaro barwaye cyangwa se babuze ibye ariko noneho igihe imibabaro yose abantu banyuramo imyinshi nayinyuzemo pe wenda sinarwaraguritse ngo mfate igihe kinini cyo kurwaragurika ariko baranemaguye ndapfa ndazuka mwazumvise neza amafoto yanjye niba ushaka kugira nkuhereke umurambo wanjye n'apfuye n'azahaye ufate iyo nimero yanjye unyandikire nkuhereza amafoto yanjye ndi umurambo banyemaguye bankasa umutse ujyana amaraso hano bankubise banywese ibisongobateraguye umugongo bambakubise icyuma kirahinguranya ndazuka nanyuze no mu bundi burwayi banyuherejeho ibitero abarozi n'abapfumu bishyize hamwe barandoga ngo mpfe ariko imana iranzura rero iri juru mbabwira ngewe nsenga imana yize narigeze mu ndaribona ndi muri koma nararibonye ijoro mbabwira niyo mpamvu amanywa n'ijoro ntawemma kubabwira ukuri ku ijambo ry'imana kugira ngo ababyumva tuzajyane muri iryo juru nitukubwira ngo icyo dukeneye si amafaranga icyo dukeneye si akazi si abagabo si abagore dukeneye amahoro ya yesu kuko aya mahoro akunyuza mu buzima yesu ashaka kunyuramo erega ni ayo mafaranga niyo wayabona udafite amahoro ava kuri yesu ntabwo uri buyajere neza n'uri buyashobore urashiduka yakujyanye mu byo yesu atemera ni nayo mpamvu abantu benshi badatunga amafaranga abantu benshi badatunga batagira ubwo bukire kubera iki ntabwo barakira yesu wa nyawo utanga amahoro ngo ubone ko niba ufite miliyoni ijana udasambana ngo bikunde ngo ubone ko niba ufite miliyoni ijana bitari bukoroheye kwirwa ujya kureba imipira hari kondisiyo y'abantu bajya mu ijoro na kondisiyo y'abantu batuye muri iyi si izo kondisiyo zirahabanye kandi ziratandukanye mu izina rya yesu kirisito ntirukanya abazimu n'abadamu ndatwike imyuka mibi ndatwike imbaraga zose za satani turi mu izina rya yesu kirisito ndabatwite mwa myuka mibi imbaraga z'abarozi n'abapfumu imbaraga z'abagome n'abagambanyi ndazitwite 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 mu izina rya yesu kirisito tutoka satani na yesu satani yageze aho yesu ari ndetse ananamugerageza nari ninjiriwe ariko ushakire umwanya gusenga nk'uko mujya gushakira umwanyakazi mushaki ariko imana muyihe ibisigazwa koko wowe rata mana ndi imbere yawe makazi no gusenga bishakirwe umwanya ushake umwanya wo kuzajya kubonana n'imana kubonana na bosi ukomeye uruta abandi ba bosi noneho mbere y'ukujyayo mbere y'ukujyayo uzabanze wigenzure wicare utekereze n'ubwonko bwawe n'umutima wawe kuko ntabwo bizakubeshya bizakubwiza ukuri niba ufite gahunda yo guca bugufi no kwihana no kwegera imana ubanze urebe ibyaha byose wakoze kuko ijambo ry'imana rirambwira ngo gusenga amasengesho y'abanyabyaha ni ikizira kuwiteka ahandi ngo mwaturirane ibyaha byanyu kugira ngo mukizwe kugira ngo mukire gusenga kumucyiranutse kugira umumaro ujye asenganya umwete ubanza urebe koko ese ayo masengesho ko Imana yumva amasengesho y'abakiranutsi ayo masengesho yaimana iri buyumve ntabishaka kumvamva ibyo yateguye niyo mpamvu ugiyewe sinya mvuga ubutumwa nateguye ni ukurinda amabwiriza ukuri iyo ndi buvuga ubutumwa mba ndi nko mu rugo nkumva biraje byaba bije ngahita njya muri dushe nkirukanka piu nkajya muri studio ngategura ubutumwa bwiza inshuro nyinshi nateguye ibibwiriza nateguye ibyigisho ntacyo byamariye abantu ntacyo byabahinduyeho nuko nkorana n'imana nkubujije gutegura jya utegura njyewe namagawe n'imana mu buryo bwayo bwihariye ntago imana rero uburyo inkoresha siko izagukoresha ariko ngo nkajya mu magambo aya n'igihe njya mu materaniro nkajyayo nabuze ikintu n'ibwigishe kandi mpafite ubutumire nkagenda nta jambo mfite nta mwicara mu materaniro ntamara kugera muri iryo teraniro ngasanga ivuga butumwa imana yaneguriye riri muri iryo teraniro ibyo mbonesheje amaso nibyo numviye ku bayobozi nibyo numviye ku baririmbyi imana igahita imenyigisho ndi bwigishe muri iryo teraniro ntateguye nuko yewe rero ivuga butumwa rya yesu rigendana nanjye kandi ibyo byagize umumaro kurusha kera negura ndaranegura amajoro ryose najyaga kuvuga ahantu ubutumwa nkararanegura ugasanga nryamye nka saa munani najya mu iteraniro reka bihakwere kwe ariko yesu ndagukunda yesu uri mwiza noneho umunsi umwe wo nisabira yesu nica bugufi ntiyunga nawe ndeba ukuntu akojeje nakoze ibyaha ndicuza nsaba imbabazi ndasenga yesu aramfasha azana amahoro muri gihewe guhera uwo munsi kugeza isaha ntabwo ayo mahoro ndayamburwa kuva mu kwezi kwa kane kwa bibiri na makumyabiri kugeza uyu munsi yesu yamuhaye amahoro adakorwaho atanyeganyezwa ni amahoro utankangisha ibyo utunze byawe birakureba amahoro yesu yamuhaye ndanyuzwe ndishimye ndanezerewe kandi ndifiye yo kuba mfite amahoro ya yesu ayo mahoro nyamaranye imyaka iri kugera hafi imyaka itatu imyaka itatu ngenda nayo mahoro ndashima yesu na kera narayagiraga ariko hari igihe nayo nayo atakaje kandi baranegereje kunyakira yesu araza akabana natwe kuko mu nzira ijya mu ijoro iyo twageze nta duhamagarwa tugiye kuva muri uyu mubiri abamarayeka baraza bakaturirimbira bakatwegera bakatwereka ijuru tukarirunguruka bakatubwira ibyiza bihari ubundi tugataha tunezerewe mu gihe mwebwe amarira yabishe twebwe tupfuye tubona iyo twerekeza siyoni ururembusiyoni twarwinjiye tayari burya rero iyo ibyo mubona abantu barira babazwa n'abo bapfuye ni uko dukunze isi cyane yesu iyo turi kumwe tujyana no mu rupfu kandi urwo rupfu tugomba kurujyamo yesu yaradutinyuye atubera irembo anyura mu rupfu ariko arazuka bisobanura ngo twese tuzapfa ariko tuzazuka kandi buri wese azazukirwa guhembwe ibyo yakoze warakiranutse uzahemberwa gukiranuka warakoze nabi uzahembera gukora nabi maze iminsi ndi gusaba imana ngo imfashe gusobanurira abantu ibintu bari bwumve kandi bibagere mu mutwe bibagere mu bwonko ndashaka kukubwira ngo niba ukunda kugira umunaniro mwinshi n'akazi kenshi ntuzamurikire ntibizagukundira ndashaka umuntu uzajya wigomwa akavuga ati ''gihe mfite umwanya ngiye gukurikira uyu muvugabutumwa numva ikintu yashatse kuvuga'' kandi mugabanye kwiyemera no kwishyira hejuru mu mumaze mu madini n'icyo uri cyo icyo uri cyo kirakureba tega amatwi wumve dawidi nawe yavuye ahantu hasuzuguritse njyewe ubahagaze imbere ibyo mbabwira nuca uca bugufi ukagabanya ibyubahiro byawe ukagabanya kwiyemera kwawe ukumva ko mubyimana nawe ubiheza ngo apfuke nkuko nanjye hari ibindi bintu njya nigira ku bandi ndagusabye ngo ugendane nanjye umurikire wumve neza icyo dushaka kuvuga muri ibi biganiro biragufasha kandi biraguhembura yesu kirisita nashimwe ndabasuje kandi mbifurije ibihe byiza nshuti bakunze mu dukurikiranye muri irya no hino amahoro y'imana abe mu mitima yanyu kandi abayaharanira bayashaka imana iyabaye kuko imana irayatanga n'ubwo nawe wayabuze mu rugo rwawe cyangwa mu kazi cyangwa mu mibereho ya cyangwa umubiri wawe ariko suko amahoro adahari kandi imana irayatanga n'ubundi murasuzwa na nkensinga imana irize rero atugarutse hano mu isaro tivi kugira ngo tuganire murabizi ko nta kingenzara uretse ijambo ry'imana kugira ngo tubashe nyabona gufasha abantu cyangwa se natwe twifasha kuko dusoza uru rugendo byibura tutanduranije cyangwa se tudakomeje guhangayika tubabazwa n'imihate yose n'imiruho y'iyi iyi si ifite ibintu byinshi biyuzuyemo hari imyuka mibi y'abarozi y'abapfumu hari ibyo batongereye abantu hari ibitambo batanze abantu mbese mu bantu icumi usanga abantu barindwi ari abantu bafite uburibwe bafite imibabaro utarwaye ibyo mu nda utarwaye ibyo mu mutwe ni umukene aragira amafaranga ntamenye iyo agiye arakorera amafaranga ntamenye uko biri aracuruza ntiyunguka ikintu cyose abagerageje gufata ntamenya ukuntu cyamunyuze mu myanya y'intoki utabuze ibitotsi mbese buri muntu wese afite intambara arwana ariko n'ubwo abantu bari kurwana izo ntambara mu by'ukuri ntabwo bivuze ko hatari igisubizo cy'ibyo bintu byose mu burana n'ukuri reka mbabwire hari abantu bamamagara bakambwira ati rwose mukozi w'imana watwoherereje ibiganiro utubwira ko nitumara kubyumva tuzagira amahoro tuzagira gutya akazi kakagenda neza se cyangwa tukabyara muri muri muramvangira murambye ibyo ntavuze hari amahoro yese atanga akunyuza hejuru y'ibyo bintu byose biri gucamo n'ibyo biri kurwana nabyo ndetse ayo mahoro akagufasha no kwirukana ibyo bintu ukabisezerera muri wowe rwose mwe kuzatuma asararira kuri iyi mikoro ngo mvuge ibintu byumve nabi hari abantu ubwira ngo aka kantu ni umweru bakakubwira ko ari umukara mwagiye mutahura mu kumva icyo tuvugana n'icyo tuganira ko mbikura muri iyi biriya n'umwuka w'imana ndimo kwamfasha gusobanukirwa no gusobanurira ibyo bintu nwimvangira rwose pe mbasobanurira ngiye kuguha ikiganiro uri bukirebe icyo kiganiro nukireba uze kukireberamo kirakubera indorerwamo y'ibibazo byose n'ibintu byose unyuramo cyangwa se bikubaho ashwi abantu ntabwo bashaka kubyumva ahubwo barashaka kumbeshyera kandi njyewe natanze umucyo cyangwa natanze iki natanze ukuri kuri ibyo bintu reka iki kiganiro ngiye kubaha mu mbabare ntimukirebe mubanze mukurikirane iki ngiki ni ibiganiro mfite ibiganiro byinshi hano byagufasha ariko reka mfashe abantu mwitiranye ibintu iki kiganiro nimara kumva iki ngiki ngiye gukora iki kiganiro muzacyumve kiravuga ngo kugira ngo amasengesho yawe agere ku manan ubone ibisubizo urakora ibi bikurikira ngisubiremo kugira ngo amasengesho yawe agere ku manan ubone igisubizo urakora ibi bikurikira dore ikindi bitunguranye banyarwanda turahungiraho ko bisohoye bitunguranye banyarwanda turahungira turahungiraho ko bisohoye ibyo biganiro n'ikingiki ubanza wumva ikingiki ibi biganiro uzabishake biri kuri cano yanjye isaro TV ariko n'ibintu akunda nkaza kubyibuka ndanabipositinga hano ndayipesitinga hano ku ntuza kuri iki kiganiro ngiye gukora bitunguranye banyarwanda turahungiraho ko bisohoye kugira ngo amasengesho agere ku mana ubone ibisubizo urakora ibi bikurikira aha hantu ni iki kiganiro tugiye gukora kirimo ibisubizo by'ubuzima bwose unyuramo n'uburyo byakemuka ibidakemuka ukamenya impamvu bitakemutse ubwo rero muri kubyumva nabi ariko reka nongereho ibindi bintu biri bugufashe kandi bikomeye ubone natwe muri iki kiganiro reka mashimire

n'abandi bagenda bakuri rwose ndabashimira imana umugisha ariko igihe mbashimira kurusha ibindi ni mesaje mutwandikira hasi ku biganiro muri komenti ni byiza izi mesaje mutwandikira aricyo ziyimfashagewe murashima nibyo mukanyurwa mukanezerwa abandi mukansabira ati mwana umukozo we murinde kuko byinshi afite biri kudufasha reka nshimira abavuga ati rwose watwigishije kwisengera kandi turi gusenga bigakunda abandi bakavuga ati ubuna amenye gukizwa abandi bakavuga ati ubuna amenye kwihanana na nihana nabi imana umugisha kandi bakomeze ariko kandi mukomeze mwendereye mushikame kugira ngo nibyo bintu ibarwanya bibone kuvaho yego ubwo rero ndashaka kubwira abantu ko muri ibi bihe ngiye kubaha zimwe mazi iminsi ndi gusaba imana ngo imfashe gusobanurira abantu ibintu bari bwumve kandi bibagere mu mutwe bibagere mu bwonko ndashaka kukubwira ngo niba ukunda kugira umunaniro mwinshi n'akazi kenshi ntuzamurikire ntibizagukundire ndashaka umuntu uzajya wigomwa akavati ati we mfite umwanya ngiye gukurikira uyu muvugabutumwa numva ikintu yashatse kuvuga kandi mugabanye kwiyemera no kwishyira hejuru mu mumaze mu madini ni uri cyo icyo uri cyo kirakureba tega amatwi wumve dawidi nawe yavuye ahantu hasuzuguritse ryewe ubahagaze imbere ibyo mbabwira nuca uca bugufi ukagabanya ibyubahiro byawe ukagabanya kwiyemera kwawe ukumva ko mu by’Imana ntawe ubiheza ngo apfuke nkuko nange hari ibindi bintu njya nigira ku bandi ndagusabye ngo ugendane nanjye ukurikire wumve neza icyo dushaka kuvuga muri ibi biganiro biragufasha kandi biraguhembura benshi bari kubikiriramo imana hari abantu bari kumpamagara ati bakanyohereza n'ibintu barutse nkabwira umuntu ni a a ndashaka wisenge nkamwigisha kwisengera ubu ngubu mfite abantu benshi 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 ku buryo noneho abantu basigaye bashaka no kumwita umunyamafuti kubera ko hari abantu mo gahunda sinyubahirize kubera iki ndasengera abantu benshi njya gusengera umuntu nzi ngo ni indwara isanzwe ni abadayimoni bagatangira kumuvugiramo kugira ngo wirukane umurwayi abadayimoni muri kumwe bamurimo bisaba igihe noneho yari abadayimoni ibitambo batambyeho umuntu baramutanziyeho ibitambo ibitambo byo gukorera abazimu ubu ngubu ntabwo bamusengera munsi y'iminsi itatu ngo bikunde rero bimaze kugera ahantu rwose ubusinzi bunywa umwanya wo gukora nsigaye nryama nka saa sita z'amanywa kubera iki umunaniro wo gusengera abantu none se ko abantu bamamagara ari benshi ubu umutima wanjye usibye ko imana igize ikahanagura umutima wanjye hari igihe umera nk'uwahuzwe neza neza kubera iyi ndwara abantu bambwira ibibazo abantu bafite ibigaragaza abantu bafite abantu barabije birarangiye amaganya arangije basema ibi ni iki mwumva binjyanye kure n'uburibwe n'umubabaro kubera iki kubera abantu bababaye ariko ibyo ntacyo byamara icyo byamara ni iki birasaba ngo mwige neza kwegera imana kugira ngo ibyo bintu byose bibatuyemo bisohoke ni ukuri umuntu ari gufotora ibintu yarutse akanyoherereza akanyereka dore ibintu narutse abantu bari kuruka uko ibintu babatamitse cyangwa se baboherereje mu buryo bw'imyuka ibintu by'abapfumu n'abarozi n'abakonikoni bari kubiruka bakanyohereza ibintu barutse kandi ku munyabwenge wabashije kumva no kugendana natwe muri iyi cano yacu yumva ubutumwa bw'imana dutambutsa kuri iyi cano nababwiye ko nta morali nta n'urwenya ntabwo naje kubabeshya naje kubereka inzira mukwiriye kugira gute inzira mukwiriye kunyuramo iyi cano ni iy'ubutumwa bwiza bavandimwe iyo nshaka kugira ahantu nshaka gutera imbere kugira ngo iyi cano ikurikiranwe cyane mba naragiye numira abantu benshi mujya mu mw'irwamubona kuri za yutubi bakaza ahangaha bakavuga rwose nkabaha mikoro ariko njyewe nkungurikiranye muri benshi umugisha, ariko na bake mu mumpurikira mpungiriye mbagiriye wumugisha mukakira ubutumwa bwiza mukumva Imana ibashakaho izina ry'imana ryahabwa icyubahiro ni ukuri kose kabone niyo yaba amadolari abantu babonera kuri yutube atazi cyane ko nayo ndi kubona rwose niyo byakabije hari ikiganiro nashyizeho murakireba mbona cyageze amadolari mirongo icyenda n'atanu ikiganiro nashyizeho kivuga ngo batwicira abantu barangiza bakaza gutegura ikiriyo. urumva aba hantu mushaka amatitire nk'ayo ya nk'ayo biracitse ariko yewe rwose ibyo bintu byo bavuga ngo ni ugutwika ntabwo naje gutwika naje kubabwira ubutumwa bwiza imana yacu ishimwe rero tuzinjira mu bijyanye n'ingo tubaganirire ku by'ingo imana yabiduhaye tuzinjira mu bijyanye n'urushako ku basore n'abakobwa bashaka gushaka nkubwire ngo n'ushaka mu bwoko ubu n'ubu dore akabu ugiye guhura nako n'ishyantoki ugiye guhura nako urwo rugo ntiruzakomere n’ubwo ruzaramba ibyo byose uzabimenyera ahangaha tuzagira inama abasore n'abakobwa bave mu bintu by'amarangamutima ibishashagirana byose ntago ari ibyera cyangwa se amata ibyera byose n'amata kugira ngo mubashe gusobanukirwa turashaka ko tugabanya ingo ziri kubakika ku kinyoma cyangwa

ku bantu bashakanye umugore n'umugabo bakwiyunga gute bagahuza imyumvire bagacococa amakimbirane yabo aho bidashoboka se bitewe n'impamvu nzababwira iyo batandukanye hakorwa iki bigenda bite ibyo byose ndashaka tubizamuke ndashaka ingingo yo uubt tyubak kugira ngo muyisobanukirwe muyigeho ndetse n'ababandi babapfaka buri ciciro cyose ndashaka ngo muzakurikirane ibi iiiairni ukur uzahumuka amaso amatwi yabo azazibuka kuko uzumva ibyo utigeze wumva ubone iby'amaso yabatigeze abona umuntu wese uzakurikirana icyo kiganiro azagera ku musozo w'ikiganiro yaramaze gusobanukirwa nshobora kuzakora ibiganiro bitatu cyangwa bine ariko umuntu uzabitangira akabirangiza ni ukurinda kubwiza ukuri uzakuramo igisubizo cyawe kikubereye kandi ikindi nzabwira abakobwa n'abasore nkubwire ngo niba uroti izi nzozi nawe wa musore ukaroti izi nzozi wa mukobwa ukaroti izi nzozi guhagaritse gushaka ubanza ushaka ukuntu izo nzozi ziva mu buzima bwawe mu gihe zikikugendaho izo nzozi zikikuriho urarugeramo ntabwo urarwubaka nuna rwubaka nturi bubyare nuna twita nturi umwana nawe wuvuke ibyo byose ndetse nuna geramo nta mahoro uzagira n'imibonano mpuzabitsina ntizagushimisha ndetse nugeramo urwo rugo uzakomeza ube indaya yawe waba uri umugabo cyangwa se waba uri umugore waburetse muzamenye izo nzozi urota ntu usange izo nzozi zikubaho uzaba uparitse gushaka ubanza uhangane no kurwana n'izo nzozi mbi urota izo nzozi mbi uzahangana na zo gute uzabisobanukirwa ariko kurikirana kino kiganiro tugiye kuganira tugiye kuganira ku bintu birakugirira umumaro cyane kuko abantu baramamagara abantu bakanyita umunyamakosa bakanyita umunyamafuti ni ukuri ntabwo ndi umunyamafuti ahubwo ibintu muyibonera ahantu hatari byo nababwiye ngo niba utagira umwanya wo kureba ibiganiro wirebe ibiganiro byanjye ushura ntacyo biri bugufashe ibi biganiro biri nk'umuti uvura ndashobora kubwira ngo niba udafite umwanya ibiganiro bireke tuza ceceka. uzashaka umwanya utuje witonze ukurikirane iki ukurikirana ibyo biganiro n'ukurikirane ibyo biganiro bizagufasha waba uzi neza n'ukurikirane ibyo biganiro bizagufasha uzasobanukirwa icyo ukwiriye kugira gute icyo ukwiriye gukora ubwo rero mwikomeza kubivuga ngo rwose watugira inama yo ku isengera ndasenga ntibikunda nyamara nubwo bidakunda benshi bari kumpamagara bambwira ko imana iri kubagirira neza iri kubakiza iri kubakorera imirimo n'ibitangaza ikindi abanyamadini babigishije nabi bashaka kubereka ko kuba ufite Yesu ariko gutunga amafaranga ntago Yesu ahuzwa n'iterambere ryisi niyo mpamvu yagiye abwira abantu ngo nimugakunda iby'iyi si kuko ari umuzi w’ibibi. nkazumvise ariyo ugasanga bamwe mu banyamadini barabigisha ko nta muntu ukijijwe ugomba kuba umukene izo ni inyigisho z'umugore witwa eviyeni eviyeni ni filime nabonye yitwa na ta nayo iri wa warayibonye ni filime yakinwe n'abanyafilipine iyo filime iyo uyigenza uhita ubona abarokore abanyamadini bari muri iki gihe abanyarwanda mutayumvishe muzashaka iyo filime yitwa na ikibazo umwanya wanyu uragoye ariko ubutumwa burimo bakayikurikiye iyo filime yitwa na tner uyirebye mu kinyarwanda byagufasha kuko ubundi iri mu gifilipine ariko wabuze icyongereza bashyiraho ukumva y'icyongereza ukareba iyo filime kubwira urahita wisanga muri iyo filime ubuzima bwanyu mubamo ntaho ngaho butuye kandi ubuzima butuye aho ngaho ntabwo bunezeza imana nta nubwo bwakwibukana imyuka mibi uwo mudamu witwa iviyeni ni umuntu waje kurwana kurwana kurwanya abantu basenga abereka ko imana ari amafaranga abantu bakwiriye gukora bagashaka amafaranga akajya agira inyigisho mu nsengero zibwira abantu ngo nimukore amafaranga azazane ubuzima azaza ni byiza buzarebe iyo firime akaga kagenda kabamo byishwe inyuma na Satani ushaka kuzarimbura abantu arabwira ati wowe hari umurimbuzi ugaragara muri iyo filime witwa umurimbuzi niyo wahaye uwo mugore amafaranga menshi cyane ngo ajye akora ibintu byose bishoboka agonganisha abantu urumva bizinesi ye izamuke aho abantu amafaranga ariko babuze gusenga ko gusenga bituma abantu batagira ikintu bageraho isi ya none rero niyo abantu bahagazemo cyakoze irangira uwo mugore eviyeni akijijwe ahindutse ariko irangira nabi na neza iyo filime ni uko imara igihe kinini uyireba nk'ibyumweru bibiri kuko iri mu maseri ariko jye narayirebye mu gihe cyaguma mu rugo narayirebye ndayirangiza sinjya nyihaga nuwundi ndashaka kuzongera kuyisubiramo nkayireba ibyo nabonye muri iyo filime byose akenshi nibyo bintu na mbwira abantu ubutumwa bwiza bwa yesuku

iyo uba yararangwa n'ibi iyoboka amana ni ugukiranuka no kwihana ibyaha neza ukagendera murongo w'icyi imana ishaka ngo irye iyoboke amana isa ikeneye ariko mu madini uri ntawuriwe kure ariko nubana natwe uzabona byinshi reka dusenga imana mana data twese urimo ijuru ndagushimye ndaguhimbaje wagize neza ko abana nanjye iminsi yose y'ubuzima bwanjye bwose mana warandinze mu mfu zose nanyuzemo wageraga ngo uyu munsi wa none nzongere kuganira na bene data turi kumwe mana ndakwinginze kugira ngo rero ubururukire ku bana nanjye muri iyi sitidiyo ngiye kubwira abanyabwenge abakire abakenese abatari mu ngeri zose ibintu ngiye kubabwira ntabwo ubwanjye ntashobora kubisobanura mwuka wera cyangwa se umwuka wera naza bane nanjye roho mutagatifu abane nanjye kugira ngo buri muntu wese asobanukirwe ibijyanye n'ibyo ngiye kuvuga kandi bimugirire umumaro mpana ntabwo nshaka ibisenya n'ibikubitana abantu imitwe ahubwo ndashaka kugira ngo abantu bitekerezeho neza ibyabananiye ibyo badashobora ibidahinduka birapfiriye ko bihinduka twebwe tubizi mpana

ahembuye muri iki kiganiro mu izina ry'umwami wacu yesu kristo amen imana y'amahoro ibaho umugisha rero bavandimwe tugiye kwinjira mu mwanya wacu mwiza kugira ngo tuganire nsobanurire abantu kuko abantu baranyita umunyabinyuma kandi mu by'ukuri atari ko bimeze ntabwo ndi umunyabinyoma ahubwo ni uko abantu bibirira avan ngo mu minsi y'imeruka ngo abantu bazaba bifuza inyigisho zihwanye n'irari ryabo abantu bakeneye irari ryabo aho kugira ngo bakenere ibyo yese abashakaho bakeneye irari ry'ibyo bagize gute ry'ibyo bashaka ariko nawe abarenganya amadini menshi tubamo twakuriyemo tugenda cyangwa se abantu barimo inyigisho zabo zishaka kwereka ko abantu bazabaho mu buzima bw'iteka ryo ubuzima bwiza bwo kubona amafaranga bwo gutunga ariko ndashaka kubwira ngo iyo myumvire ufite irapfuye iyo myumvire nagenda narayigiraga nayigenderagamo mama wanjye namenye ubwenge mbona mama ari umukristo kandi umuvugabutumwa bwiza noneho mama yajyaga aza kumbwira yajyaga aza kumusura akansengera nkabwo ariko mama ubu ibyo bintu byo kumusengera umbwirangira imana igira neza imana igira neza iki ati iyo ubonye ubona tutararozwe mama umukene yewe umukene bene mama ubukene ndetse no kutamenya kavukire yacu no kutagira akantu na gato k'agashumi kitwa isambu ntareba nkavuga ntari kubu uyu mamiyi imana aza kumwira arimo mama akanyigisha imana akanyigisha kuyiha ngaha niyo mpamvu iyo neza y'imana itakugiriye niyi niko nabyirutse mbona uvuga ubutumwa ni ikiwagezeho na kimwe wakwerekana waba waragezeho kijyanye n'amafaranga mama ubu tuvugana umubajije kuva yabaho agize imyaka muri mirongo itandatu hafi ni cyangwa irenga ntarafate ibihumbi magana abiri mu ntoki ntarafate ibihumbi ijana mama umbyara ariko ni umukozi w'imana ukomeye niyo ngwira ngo ukomeye ubyumve icyo ubyakire gutyo rero yakundaga kuza kumugura akangirika uburyo nkwiriye kugenda akavuga ngo ni mama nujya uza ibyo biganiro jya ubigumana iyo mani ntacyo nayibonyeho ariko ndashaka kuzamusaba imbabazi ntabwo ndamusaba imbabazi nzazimusaba turi hano kuri iyi kamera naje gusanga ibyo nibwiraga ari byo nawe wibwira atari ko byubatse iyo usomye bibiriya usanga umugabo witwa nyamutunzi narazaro rrazaro yari umukiranutsi ukirana ukiri imana yabaga mu rugo rw'ibwamahana ari umupagasi ngo akajya arya ibintu bivuye buvungukira bw'ameza y'ibwami niko birihita ubwira noneho yarasuzuguwe adashobora guhabwa agaciro ariko biratubwira ngo aza gupfa asinzirira mu gituza cya sekuruza aburahamwe ntazumvise amaze gupfa yibonera ubugingo bwiteka ariko nyamutunze amaze gupfa ngo yahuye n’akaga urupfu ruramurya ndetse arababazwa cyane Iyo amana dusoma iyo ugiye kureba usanga asadura kameshake na bedenego ntabwo mu by'isi byagiye bibagendekera neza nabo byabagendekiye neza bari banyuze mu kaga uzakurikirana urebe bashyizeho igishushanyo cyo kuramya ikigirwa amana banga kugipfukamira banga gupfukamira imana y'ibo burundu barabyanga barangije kubera ko basuzugwa itegeko ryavuye i bwami ngo babatame urwobo rw'intare ntabyumvishe bataye mu itanura ry'umuriro itandura ry'umuriro bacana umuriro barawenyegeza uragura umana nk'uko sinzi kundi bukugereranyirije ngo baravuga ati turamye imana turajya mwuriya muriro bajyamo imana irangije ibigaragaza wamuririza guhinduka vandarateri umuriro ukagura ariko yesi aragenda abana nabo ntibabasha gushya biba igitangaza gikomeye abantu benshi bagiye banyura mu mibabaro ariko iyo unyuze mu gukira dukira imana igenda igira ibintu igenda yoroshya mu buzima bwawe ntabwo gukizwa rero bisobanura ko ubwo uje gukizwa uzahabonera ubukire uzahabonera ubutunzi bukomeye ntunagenzura neza uzasanga nta muntu ukwiriye gukira ku rwego rwo hejuru ufite gahunda yo kujya hejuru kuko ubukire bw'isi n'ubutunzi bw'isi bwibagiza abantu icyerekezo cy'iyo berekeza imana ibi ibidutunga n'ibitube muri uru rugendo ariko ntabwo abakirisito n’abakiranutsi bagenewe ubukire nusoma muri uzasanga usanga abantu bagiye bakira n'ushaka ujye ku mwami salomo ariko nawe uzamusanga ni mwibabaro n'amaganya uzamusanga ni mwibabaro n'amaganya ntabwo yakize ngo akire kuri byose ndetse bimutera n'umururu atunga abagore ngo bagere ku gihumbi nabo nibamunyura niyo mpamvu uzabona igitabo cy'imigani kirimo amaganya aganisha kandi avuga ku mugore avuga ku butunzi hari ahanavuga ngo ngo niba ari utuboga duke turi mbehe ngo turute ikimasa kigezeho ni amagambo agiye agenda avuga ibintu by'imibabaro imigani uzayisome uzumva ari imibabaro kandi cyanditswe n'umuntu wari umwami ukomeye wari ufite amazahabu wari utunze cyane ariko uzasanga nawe ntabwo yaboneye amahoro muri ibyo bintu niyo mpamvu ubona ari ikitabo cy'imigani uzajya mu magana inani ya yeremia kuki byitwa ngo ni amaganya ya Yeremiya Yeremiya yagize amaganya ese ayo magana yavuye ariko yakira cy’imana ariko ntabwo rero iriyoboka amana tubamo izi nyigisho zibwira abantu ko ubukire bujyana na yesu yigeze abwira abantu yesu yigeze avuga ubutumwa bwiza abantu birirwa aho ngaho bareba ibyo akora birinda abwira buragoroba abantu bari aho ngaho yesu arangije agiye gusezera abantu ati burije niki arabakira arabazimanira bwakeye imihana yose igaruka kubera ko babonye Yesu atanga amafi n'imikati aravuga atese mugaruwe niba ibyo kurya n'imitsima izi nyigisho rero ubwo impamvu nabanje kuvuga ibintu ndagira ngo tuze kugera ahantu tubereke ko yesi atanga ubuzima bwiza ariko icyo atanga cya mbere ni ubugingo abantu rero umuntu araguhamagara ahubwo ati mukozi w'imana nsenga imana yari nsengera rwose imana inkure mu bukode ibintu byo guhora nkodesha birandambiye mukaganira ndetse ubona ubukode ati ubukode ndawubona ati ndayishyura ati ariko ntiyene gutera imbere ni byiza rwose ariko ibyo bintu muvuga ntago bitanga amahoro ntabwo bitanga amahoro rwose kuba wakubaka amazu kuba wacuruza kuba wakora ahantu hakomeye kuba wagira inganda ibyo ntibitange amahoro n’umutekano. kuko uyu munsi wa none nkubwira njyewe mpamagarwa n'abantu bakomeye mu rwego ruhanitse n'abayobozi bajya bamamagara abanyenganda baramamagara. babuze amahoro amahoro bamwe bararyama ntibasinzira mwabyumvise neza hari umuntu uherutse kumpamagara ukomeye muri iki gihugu ariko siwe wampamagaye ntahamagawe n'umuntu w'inshuti ye ambwira ukuntu amaze imyaka igera mu icumu adasinzira ambwira ukuntu abana be batiga abana b'uwo muntu batiga kubera iyo bagiye ku ishuri ibintu birabahondagura abandi ntibareba ku kibaho abantu bararushye kandi uwo ni umuntu ukomeye mubabwiye mwagira ubwo ariko sinamubabwira rero ikintu abantu bakeneye ni amahoro mbere y'ibindi mwebwe rero icyo mushaka ntabwo ari amahoro bamwe murashaka ngo nitubasengire mubona ibintu ariko mwabantu umwe munduza amahoro ndakodesha ari aho nkorera iyi situdiyo ndakodesha ari inzu mbamo ndakodesha ariko ibyo bintu mubamo mvuga ni ibiki ariko nabwiye ngo nari imeze nk'amwe mu myaka yashize mama yajyaga aza akumviriza ubutumwa naragiye mu ntegenye kubera imibabaro y'ubuzima ntabwo ari mama ibyo bintu mbwira rwose byihurere iyo mana nta neza yayo izabanze ikugire neza kuva nakumenya, kuva rwose namenya ubwenge mama nta kintu ura kubona nta kintu ugira nta gihura mu mihangayiko uhura mu mibazo ariko mama ntiyigeze na gatoya ahubwo ni amajwi yabadayimoni yamvugiragamo mama ntiyigeze ahanga ntiyatunze amafaranga ntabwo ntandi bihumbi ijana arafata mu ntoki ze ariko ntabwo ni wa muntu ugira amahoro ugira ibyishimo ukunda yesu kugeza ubwo agenda akajya mu mujyi wa kigali akagenda avuga ubutumwa no mu mihanda no mu masoko ntatavuga ubutumwa bwiza afite amahoro arutanu abantu bano bafite ama etaje mama yigeze agenda kovide igiye kugera mu rwanda akajya agenda abwira abantu ngo nibahunike nibahunike ibyo kurya nibahunike ibyo kurya azenguruka mu mujyi wa kigali wasanga mwaramubonyeba ni umujyi wa kigali yazengurukaga za nyabugogo akazenguruka hariya mama ni umuntu ugira amahoro mu buryo bw'umwuka kandi akagira n'imana igendera muri we ariko jyawe ngasheka kurebera mama imana ye ngashaka kuyirebera mu mafaranga no mu mazu n'ibindi bintu byose ariko imana ntabwo tuyirebera mu mitungo abantu batunze imana tuyirebera tuyirebera mu mitungo abantu batunze ubwo birigeti yaba ari muntu ufite imana uzi n'imana imana tuyirebera mu byo abantu bakora ubwo hashiseri na kuruwaruje na pamu baza ku isonga kuko nta bantu bafasha abantu batabarika rero ibyo bintu ntaho bihuriye ntacyo bipfana n'ubutumwa bwiza mukureho ibyo bintu byose niba mushaka kwakira inama ngiye kuba kandi inama ngiye kubwaza kugeza ku byiza tugiye kuganira ku kintu cyitwa amahoro kuko niyo mbifuriza mbere y'ibindi reka mbwire n'abantu mu nkurikiranye mu mbabarire ntihagire umuntu uzongera kumpamagara muri iri aho ngo nsengeri mani nk'inzu nsengeri mani nkure mu bukode nanjye mba mu bukode mwaba neza kandi ntacyo bintwaye igihe kizagera nzava mu bukode

ni nzajya nkoreramo ibiganiro nk'ibi ngibi wenda kujyaho nakodesha ariko ntabwo nzigera reka mbabwize ukuri niyo nabona amafaranga angana gute ntabwo nakubaka inzu ya miliyoni ijana nubwo nakubaka inzu ya miliyoni mirongo itanu ibyo mbabwira ni ukuri ni ukuri kubera iki hari abantu bababaye benshi cyane no muri bene mama n'abandi abona tujya tubatekerezaho kandi iyo wamenye imana ijambo ry'imana ava ngo dusaranganye no mu bintu bituma uyu munsi narubaka si uko wenda nakorera amafaranga cyangwa ntakoreye amafaranga ariko nsenga imanirize kugira amafaranga kuri konti nkagira miliyoni eshanu kuri konti abantu baburara babwirirwa icyo ntabwo gikunda ntikibavamo nuko meza hari abajya banyandikira bakambwira ngo ariko ubwo ni ukubura ubwenge ni mu ubwo bwenge mu byihurire ngo ubu ngo wabuze ubwenge ngubake inzu y'umuryango mumba imana izampa amafaranga ntubake inzu kandi nabo abantu bazafashwa wabyumvise ndashaka kubabwira ko ibyishimo byanjye bidashingiye ku mazu bidashingiye ku kindi kintu icyo ari cyo cyose ibyiringiro n'amahoro mfite bishingiye ku mwami Imana bishingiye kuri yesu bishingiye kuzajya mu ijoro kandi impamvu abantu bakunze imyaka mfite ntago ari myinshi cyane ku banywurukiranye cyangwa se hari n'abundi utamu banywurikiranye ariko ya maso yange yabonye byinshi n'amatwi yange yumvishe byinshi hari iby’abandi nabonye hari n'ibyangiye nabonye njyewe ndi mu bantu bahuye n'imibabaro myinshi y'urusobe myinshi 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 nyura no mu mpfuye kuko hari abantu banyura mu mibabaro barwaye cyangwa se babuze ibye ariko noneho igihe imibabaro yose abantu banyuramo myinshi nayinyuzemo pe wenda sinarwaraguritse ngo mfate igihe kinini cyo kurwaragurika ariko baranemaguye ndapfa ndazuka ntazumvise neza amafoto yanjye niba ushaka kugira nkwere ku umurambo wanjye n'apfuye n'azahaye ufate iyo nimero yanjye unyandikire nkuhereza amafoto yanjye ndu umurambo bantemaguye bankase umutse ujyana amaraso hano bankubise ibisongo ibisongobateraguye umugongo bambakubise icyuma kirahinguranya ndazuka, nanyuze no mu bundi burwayi banywhererejeho ibitero abarozi n'abapfumu bishyize hamwe barandoga ngo mpfe ariko imana iranzura rero iri juru mbabwira ngewe nsenga imana hirya zinari igeze mu nda ndaribona ndi muri koma nararibonye ijoro mbabwira niyo mpamvu amanywa nijoro ntawemma kubabwira ukuri ijambo ry'imana kugira ngo ababyumva tuzajyane muri iryo juru ariko niba utazabyumva uzabireke muramba akarabira imbere kandi imana ntizabimbaza ntago imana izambaza icyo kintu bene data bavandimwe icyo rero mbabwira ni iki nimuhindukire Ni muve mu byo mwibwira mumenye yesu wa nyawe nkunda kubabwira ngo yesu wa nyawe kuko abanyamadini benshi nta yesu bagize gute nta yesu batunze mbere na mbere rero abantu mumpamagara mumbwira ngo dusengere tubona abagabo dusongere tubona amazu dusengere tubona abagore dusengere tujye i burayi dusengere tubona ibyangombwa ayo masengero ntumuzongere kumpamagara mumbwira ibyo bintu kwanza ngiye kubereka inzira munyuramo musaba bosi mukuru uri hejuru y'aba bosi hejuru muri hejuru y'abakomeye uwo nta wundi Yesu ngiye kubereka inzira munyuramo mu musanga nuta nuta mubona ntuzampamagare unheshe umutwe kuko iyo nzira ngiye kukubwira nanjye nayinyuzemo reka mbanze ubuhamya kuri yewe kugira ngo njye mbabwira ibintu mu byumve kandi mu byakire abantu baneraguye ibyuma bakanyica ngo ndabazi ariko imana yasabye kubababarira imana yampaye amahoro mbabarira abagome bangiriye batyo ndabababarira rwose narabamenye muntezamatwi amatwi ikindi nitukubwira ngo icyo dukeneye si amafaranga icyo dukeneye si akazi si abagabo si abagore dukeneye amahoro ya yesu kuko aya mahoro akunyuza mu buzima yesu ashaka kunyuramo erega ni mafaranga niyo wayabona udafite amahoro ava kuri yesu ntabwo uri buyajere neza ntibuye nturi buyashobore urashiduka yakujyanye mu byo yesu atemera ni nayo mpamvu abantu benshi badatunga amafaranga abantu benshi badatunga batagira ubwo bukire kubera iki ntabwo barakira yesu wa nyawo utanga amahoro ngo ubone ko niba ufite miliyoni ijana udasambana ngo ubikunde ngo ubone ko niba ufite miliyoni ijana bitari bukoroheye kwirwa ujya kureba imipira hari kondisiyo y'abantu bajya mu ijuru na kondisiyo y'abantu batuye muri iyi si izo kondisiyo zirahaban kandi ziratandukanye mu izina rya yesu kirisito mirukanya abasimu n'abadamu ndatwika imyuka mibi ndatwika imbaraga zose za satani turi mu izina rya yesu kirisito ndabatwite mu myuka mibi imbaraga z'abarozi n'abapfumu imbaraga z'abagome n'abagambanyi ndazitwite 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 mu izina rya yesu kirisito tutoka satani na yesu satani yageze aho yesu ari ndetse aranamugerageza nari ninjiriwe ariko shima imana ko ibitero byose banyoherezaho mbibona bitarinjira muri igewe nari ninjire mbonye ikimenyetso kandi nacyumvise kingezeho imana yacu ishimwe ni uko tubigenza duhita twihungura tugakuraho imyanda iyo uhagaze muri yesu neza barabyohereza bikamera nk'iki se bikamera nk'umuntu ufashe amazi akayamena ku rutare ntabwo amazi yinjira mu rutare aranyerera akagihinda yego abantu bakwiriye kuba amaso ku buryo iyi myuka ntibadutongera baduhoherereza baduhutera turwana nayo kandi tukayinesha mu izina rya nde rya yesu bari baje gukorera mu gutwi kwanjye ntabwo byava muri ntabwo byakunda eee haraboneye numvise bambwira ngo ariko ngo mukozi Imana ngo kuvuga kuri salo ngo ngo azakoherezaho imyuka mibi ngewe ntabwo ninya abadayimoni habe na gato habe na mba ndwana nabo no mu kiguri cyabo ndabasanga nkajyayo nkabasanga mu kiguri cyabo ntabwo ninya abadayimoni rero kubera ikintu ububasha n’ubutware buturimo yesu yadusigiye yaduhaye bwo gukandagira inzoka na sikoropiyo ndetse no kwirukana abadayimoni mu izina rya yesu kirisito nuko rero reka twikomereze hari igihe abadayi mu bashaka kuza ngo barogoye banyure mu mwanya narindimu cyangwa se bamvangire nibyo natonkeshaga narindyumvise rwose nibyo natonkeshaga n'intumvisho mu mutwe yanjye bi bi bihinduye ukundi kuntu nuko rero muvandimwe rero rwose ndashaka kubwira ngo ibintu umbwira ntago ari byo ukeneye ni ukuri kose ndakubwiza ukuri ntabwo ukeneye amafaranga ntabwo ukeneye izo modoka ntukeneye kugibura ukeneye yesu ature mu buzima bwawe iyo yesu yakwicayemo arakuyobora muri make nk'uko ujya mu modoka yawe ikagutwara ikakugeza ku kazi yesu rero iyo yakwakiriye arakuyobora none rero abantu benshi nta yesu uri mu mitima yabo kuko ikigaragara ko nta yesu uri mu mitima yabo hari Erega iyo mbabwira ngo aya mahoro ya yesu ikintu Yesu gukorera gikomeye kurusha ibindi akumaramo irari ryose ry'ibyisi ry'ibyisi bikagushiramo yego turabikenera ariko nta biracitse nta kuvuza induru nta kugira reka mbabwize ukuri rero uyu Yesu ununze mfite abantu muri iyi telefone bagera ku bihumbi bitanu magana mfite kuri gmail mfite n'abantu nagiye nsengera bagakira indwara zikomeye cyane zari zarananiranye nshobora guhamagara ngo amadorari magana atatu akayama ariko hari igihe kigera nkaba anafite n'amadorari ijana mu mufuka wanjye ariko ntabwo nshobora kuguhamagara ngo ngo usabe ni ukuri kose reka mbabwire Yesu uri muri gihe yamaye kunyurwa kudasanzwe niyo mpamvu nsengera abantu iki cyumweru hari abantu duherutse gusengera hano ariko kubera ko muri iyi minsi abantu benshi barwaye indwara z'abadayimoni bafite n'ibisazi badayimoni n'ibisazi biyoberanije hari abo twagiye dusengera hano bakanyangiriza ibintu kubera kurwana imbaraga nyinshi cyane biba ngombwa ko hari abakozi b'imana babiri nzi bafite imbaraga z'imana rwose kandi birukana abazimu n’abadayimoni mu bantu nkabahamagara umwe akava mu ntara undi akava hano ari hano mu mujyi wa kigali bakaza tugasenga imana noneho abantu baje ngo tubasengere nta n'umwe mbanatse n'inote y'igihumbi ahubwo bamwe na bamwe ndanabakira ba bantu bajya gutaha ngakora umufuka nkaba icumi cyangwa nka cumi na bitanu cyangwa nkabaha amafaranga kandi ayo mafaranga mbahaye ntawe nasengeye ntayatse kubera iki

waje hari n'abaza ari abakire rwose n'iyo naba nafite ibihumbi makumyabiri nva ntabwo muzigera nkumva mbahamagara ngo nimuhe amafaranga ntabwo bizakunda cyakoze umunsi nateruye umushinga wo kubaka inzu igihe ntazi nzabaka inkunga rwose iyo nzayibaka pe kugira ngo nubake nubake mve mu bukode nubake mbona ahantu nshyira shyira kuko kubaka situdiyo birahenda iyo nyine zikubwiye ngo vamo usenye ibintu wagiye wubakamo birahenda cyane birahenda kandi ukamusubiriza inzu uko yayiguhaye ibyo bintu rero birahenda icyo gihe rwose ndumva nzaba nkeneye imbaraga zanyu kandi ndabizi ko muzabikora ariko amahoro ya yesu amakumva ko ibyo mfite ni mfite ibyo na byo herega hari umuririmbyi waririmbye ngo ibyo mfi ibyo ntunze nta njye ubwanjye n'ibyo uwo bucunguzi nta none nabi ngo nta bya none nta bizaza bya ntanya na yesu ibyo munze nange ubwange ni iby'umucunguzi niko iyo ndirimbo ivuga murayiza abantu benshi urabyumva iyo yesu yakugiyemo rero arakuyobora ariko abantu bari kuyoborwa n'amazu bari kuyoborwa n'amayetaje bari kuyoborwa no kujya i burayi elegisi ni imburabuturo hari ahantu hano muri kicukiro kicukiro gikondo hitwa imburabuturo isi ni imburabuturo ni ahantu na hamwe wabonera amahoro cyakoze wahabonera amafaranga ukahashakira abagore ukashakira umugore ukahabyarira abana ukahubaka amazu ukahakora inganda ukahakora ibikorwa bigiye bitandukanye ariko uracyari mu isi kandi ubyubatse ku isi isi rero ni imburabuturo kandi umuntu iyo avuye muri uyu mubiri ntabwo bamukingura muri imwe mu nzu yubatse abantu rero bashatse bareka kwiteranya ni bakakira umwami uhesha amahoro kandi w'umunyamahoro uwo mwami rero abana natwe n'iyo turwaye za ndwara zikomeye cyane zizengereje araza akagukomeza akagutera ibyiringiro akakwereka iyo ujya hari umugabo witwa yanga yarapfuye komisiyo yashize yanga yasobanuraga amafirime hano mu rwanda abarundi n'abanyarwanda baramuzi ariko yanga yapfuye maze gukizwa neza rwose ageze ku rugero rwiza ajya gupfa rero kubera ukuntu umubiri we wari urushye n'uburyo yari ameze abamubonaga barariraga ariko murarizwa niki mu irira ryewe yonjye rwose ni heza kandi baranegereje kunyakira nyakira yesi araza akabana natwe kuko mu nzira ijya mu ijoro iyo twageze nta duhamagarwa tugiye kuva muri uyu mubiri abamarayeka baraza bakaturirimbira bakatwegera bakatwereka ijuru tukarirunguruka bakatubwira ibyiza bihari ubundi tugataha tunezerewe mu gihe mwebwe amarira yabishe twebwe tupfuye tubona iyo twerekeza ururembusiyoni twarwinjiye tayari burya rero iyo ibyo muba mubona abantu barira babazwa n'abo bapfuye ni uko dukunze isi cyane yesu iyo turi kumwe tujyana no mu rupfu kandi urwo rupfu tugomba kurujyamo yesu yara dutinyuye atubera irembo anyura mu rupfu ariko arazuka bisobanura ngo twese tuzapfa ariko tuzazuka kandi buri wese azazukirwa guhembwa ibyo yakoze warakiranutse uzahemberwa gukiranwa warakoze nabi uzahembera gukora nayo reka rero dusoma amagambo y'imana kugira ngo twihutishe kugira ngo twihute dusoma amagambo y'imana dusanga muri maraki ibice bibiri ku murongo waho wa gatanu twumve icyo atubwira ni amagambo avuga ngo isezerano nasezeranye nawe ryari ubugingo ubugingo n'amahoro nabi dusubiremo isezerano nasezeranye nawe ryari ubugingo n'amahoro nabimuhereye kugira ngo nawe muhereye kugira ngo anyubahe maze aranyubaha ahindishwa umushyitsi n'izina ryanjye nge murongo wa gatandatu itegeko ry'ukuri ryabaga mu kanwa ke kandi mu kanwa kandi mu minwa ye nta gukiranirwa kwahumvikanye kwahumvikanaga yagendanaga nanjye mu mahoro no mu byo gukiranuka yahindiraga yahinduriraga benshi bagakora ibyaha yahinduraga benshi bakareka ibyaha kuko akanwa k'umutambi gakwiriye guhamya iby'ubwenge kandi abantu bakwiriye kuba aaa abantu bakwiriye kuba ari we bashakiraho amate amategeko kuko ari we n'umwanya y'Uwiteka nyir'ingabo aya ni amagambo imana buri wese akwiriye gutekerezaho aya ni amagambo ashobora kuba yarabwiwe ibise kurubya cyangwa se umuryango wa rewe aha ngaha ni rewe turimo dusoma aha ngaha isezerano imana yamuhaye ryari isezerano ry'ubugingo isezerano ry'amahoro kandi iryo sezerano ngo yari yarikomeje yagendanye ryo mu kanwa ke nigeze yavamo ibibi yahoraga avuga ibyiza ndetse akabwira abantu ibintu bibakiza kandi bibahindura rero dushaka kuvuga iri sezerano ry'amahoro yesu yasezeranye cyangwa se yahaye abantu reka munyemere tujye muri Yohana cumi na kane ku murongo waho wa makumyabiri na gatanu Yohana, cumi na kane umurongo wa makumyabiri na gatanu titire ngo yesi asezera ku be ibyo mbibabwiye nyiri kumwe namwe ariko umufasha ari wo mwuka wera uwo data azatuma mu izina rya nge niwe uzabigisha byose abibutse ibyo nababwiye byose ku murongo noneho wa makumyabiri na karindwi niho wakomeye uhasurinye mbasigiye amahoro amahoro yanjye ndayabahaye icyo akora si imbaha nk'uko abisi batanga imitima yanyu ntihagarare kandi ntitinyi mwumvise yuko nababwiye nti ndagenda kandi nzagarukaho muri iyaba mwankundaga muba munejejwe nuko njya kwa data kuko data anduta imana itugire neza aha ni isezerano Yesu yahaye abantu amaze kuzuka abantu bazamwizera cyangwa se yabibwiye intumwa ariko bikaba uruhererekane kuzageza ku mpera y'isi amaze kuzuka yarabwiye ngo mbasigiye amahoro amahoro yanyu ndayabahaye ngo ariko amahoro mbaha ntabwo ari nk'ay'abisi batanga imitima yanyu ntihagarare kandi ntitinye haliluja ese aya mahoro Yesu yavuze ngo ndabaha amahoro ngo kandi si nk'ay'abisi batanga ubyumve utubitekerezo tubibonute ubitekerezo utiyawumvishije ijambo amahoro ya yesu ntagira inkurikizi n'imwe na mba ariko amahoro isi itanga cyangwa se amahoro ab'isi batanga ni amahoro amara igihe gito ni amahoro ataramba ni amahoro ataramba abantu bajya bahiga ibintu bazakora ukumva barahiga ibintu byiza ejo kumva abantu bakoze ibintu bibi tujya twumva abakozi ba leta bajya kurahira mu rwanda turashima imana baracyarahira bakoresheje kuri bibiliya urabyumva tuguma umuntu arahiyemo n'intatirindahiro ngo nzabihanirwe n'amategeko ariko wajya kumva ukumva mu gihe gito cyane bamufunze bamuziza kurya ruswa cyangwa bamufunze bamuziza gusambanya akana gato ibyaha byinshi bigiye bitandukanye basanga mu bantu mwavumvise neza hari umuhanzi kizito mihigo yajyaga aririmba ikintu cyitwa indirimbo z'ubumwe n'ubwiyunge zitwa amahoro uwo muhanzi kizito mihigo ngiye twari tunaziranye yari n'inshuti yanjye twajyaga tunaganiranye twajyaga tuganira kizito mihigo yigishaga ibijyanye n'amahoro n'uburyo umuntu ashaka amahoro ashaka amahoro n'uburyo amahoro atanga ariko ibyo kizito mihigo yavugaga ni ibintu byari ku rurimi bitari ku nkingi y'umutima we bitari biregamye muri we kuko ntiyigeze akurikirana nyiri mahoro utanga amahoro ngo amugire inshuti abane n'abagendane nawe aho ugashaka kwereka abantu na leta ko ari kwerekana ibijyanye no gushakisha kwigisha abantu kubatoza gushaka amahoro ariko twajya kumva twumve ejo bamufatiye muri ibi twajya kumva twumve ejo bamufatiye muri ibi mwazumvishe rero ibi bintu ushobora kubivuga ubyumvishe bikaba bitewe na santimazi akavuga ati urabeshya kizito mihwa njyewe nigeze niyumvira mu kiganiro cyitwa sandinite cyatambukaga kuri radiyo yitwa isangositari ari muri gereza asaba imbabazi umukuru w'igihugu uburyo yamugambaniraga yifuzaga ngo apfe uburyo bangaga ba mpuwalike duwari ibyo yarabyitangiye rye n'ubuhamya bwe arabivuga bishyiraho ariya ugasanga abantu baravuga amahoro ariko ntayo bafite dufite umuryango w'abibumbye witwa loni ngo ushinzwe ngo ngo kugarura amahoro ngo ku isi ariko nayo ubwayo uwo muryango ubwawo nawe nta mahoro ufite wabuze amahoro kubera iki nta gisubizo bafite cy'amahoro amahoro yonyine arambye Yesu yatanga yesu rero ntabwo bamufite ahubwo bimitse ibigirwamanana n'ibintu bidafite umumaro byo kwirirwa bakura birukana ubutumwa bwiza bw'imana mu bantu bagenda bubaka ibicaniro bya bayari loni impamvu idafite amahoro uyu munsi wa none guhuza ikere n'uburusiya ntabwo babishobora ntibyakunda yagize ubwobah ubwo roni iravuga ati nituvuga cyane uyu muhungu witwa putine araturasaho babuze amahoro n'iki kigo rero gishinzwe ngo amahoro cyitwa loni nta mahoro nayo ubwacyo kigize gute gifite impamvu y'uko ntacyo gifite ni uko atari amahoro bitajya bihagarura iki bihagarura amahoro ejo bundi nabonye bari gusaba imbabazi u rwanda mu nama yari yabereye mu rwanda ati jenoside yakorewe abatutsi yabaye turebera ntacyo twagoze ngo duhoshe n'uko nta mahoro mufite mwe nimutange amahoro nibyo mujyaho mukagenda mukarwana ariko none se ugiye kureba muri congo imyaka loni hamaze ingana iki ariko reba imitwe y'iterabwobiba muri congo ntigirangira igenzuye neza usanga iyo mitwe iterwa inkunga n'ibyo bihugu byitwa ngo buri muryango w'abibumbye ushinzwe kugarura amahoro bagarura amahoro bayakuye amahoro ni muri yesu ndagerageza kugenda mbafasha kugira ngo mubyumve nawe umurikira gishyira mu nyurabwenge wumve witegereza urebe ibibera hirya Ni iki gituma intambara ya kongo itarangira Ni ni iki gituma nicyo igituma uburusiya na ekirene miliyoni icumi hafi n'enye zaramaze guhunga Ni iki gituma abantu birwa bapfa umunsi ku wundi iyo roni irakora ikitagarura ayo mahoro barabyitirirwa ntabwo twabuze aro kubaho ariko ntabwo izigera igera ku muti w'amahoro umuti w'amahoro ubumbiye muri iki gitabo kwakira yesu n'umwami n'umukiza ugakizwa ukava mu byaha muzumva ibihugu bimwe na bimwe ngo roni yabihaye imbabazi undi munsi mujye kumva mwumve ngo roni yabihannye ndashaka kubabwira ibyaya mahoro yesu yarabwiye ngo amahoro yangenda yabahaye ntago ari nk'ay'abisi bagira gute batanga rero ishobora kujya mu biganiro imitwe yitwaje igihe gisirikare cyangwa se yitwaje intwaro bakaganira n'imitwe ndetse n'ubuyobozi buri ku butegetsi ntinyabuna nimwumvikane dore namba riri kwangiza byinshi ikica rubanda bakabyumva loni yashingura ibirenge aho ngaho nyuma y'icyumweru bakongera bakarwana nyamara loni yatangaje ko amahoro yagize gute yabonetse kubera ibiganiro byabaye yesi ati abaha amahoro icyo akora simba nk'uko abisi batanga loni yari yagerageje mu bushobozi bwayo ariko babantu bicaye ishatu satana arazajya mu bwonko bwabo araba abaturompa bata nk'abatahaweya niba Başkanlık'ta, ministri w'intebe nandasubiramo ibyo kunde mu gisiga agafata imunda kongera akajya Rwanda leta nayo igatangirika arwana ntabwo amahoro yo mu isi rero abantu bayafite nayo bavuga bafite ni ibinyoma niyo mpamvu uru rwanda dufite umutekano nkunda kubivuga ariko nta mahoro u rwanda rufite u rwanda rufite umutekano ariko nta mahoro dufite impamvu mpamvu uzumva umugabo yishe umugore wumva umugore yishe umugabo wumva umwana yishe se wumva abantu bimanitse mu migozi wumva abantu bagiye gutobora amazu y'abandi muzajya na mwumva rufite nk'utungut urubuga u rwanda rufite iki rufite umutekano mwabyumvishe kandi nawe utuzuye ubu hari nta biturika dufite hano nta n'imitwe iri kuturwanya yinjiye mu gihugu ariko hari ibindi bibuza iki bibuza abantu amahoro bivuga ngo rero amahoro yonyine aturuka kuri yesu imiti yanyu ntihagarare kandi ntitinge mbasigiye amahoro ayo mahoro yasezeranijwe bande bakava bakavayo bakava mu byaha Imana tugirire neza iyo usomye ariya magambo twasomye muri maraki yaratubwira ngo isezerano nasezeranye ntarewe cyangwa se naho uyu wanjye, wange ni iry'amahoro ni iry'ubutumwa bwiza hari muzasome icyo gice cyose mujye mugisoma mu cyumve icyo biba bishatse kuvuga murebe abataye inshingano bagatandukira bakajya gukora ibintu bitandukanye n'amahoro mwumve icyo uko byaje gute byaje kubagendekera mwazumvishe mbasigiye amahoro amahoro yanjye yabaye Icyakora si nk'uko abisi batanga imitima yanyu ntihagarare kandi ntitungire reka dusoreze ku ijambo rimwe nza ntanga inama rero yobu ibice makumyabiri na bibiri ku murongo wa makumyabiri na rimwe yobu ibice makumyabiri nabi biri ku murongo wa makumyabiri na rimwe ravuga ngo noneho iyuzuze nayo ubona amahoro ubwo niko ibyiza bizakuzaho ndakwinginze wemere amategeko ava mu kanwa kayo n'amagambo yayo uyashyire mu mutima wawe dusubiremo noneho iyuzuze nayo ubona amahoro ubwo niko ibyiza bizakuzaho ndakwinginze wemere amategeko ava mu kanwa kayo n'amagambo yayo uyashyire mu mutima wawe tugiye mu nama rero sasa iki ni kinyarwanda cyumvikana no mu kindi ndatekereza cyumvikana noneho iyuzuze nayo iyuzuze n'imana iyuzuze nayo wiyuzuze n'imana hari abantu bajya bambwira ngo kuba wihana abari cyokera nyine amatara aba ari menshi igihe kizagira wenda dushyiremo air condition hari nako bayita air air itanga air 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 noneho air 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 ubwo ni byiza bizakuzaho tugiye kujya ku byiza rero biza ku muntu bite bigenda biti abantu bambwira ngo twarasenze biranga ibi n'ibi byagenze gutya birangaje kugufasha kwigenzura neza kugira ngo witekerezeho umenye neza uwuriwe uri we noneho umenye n'uburyo umuntu asenga ntangire ikiganiro nabwiye ngo umuntu udafite umwanya niba udashobora kubona umwanya wo kureba ikiganiro ngo ukirangize ujye ubyihorera kuko ibyo twigisha n'ibyo tubabwira ni kubera ko urajagaraye tugiye mu nama rero zibafasha tugiye mu nama zibafasha kumenya neza icyo ukwiriye gukora kugira ngo ubashe gusenga imana ikumve ariko kandi nanone ubanze ukuremo intekerezo z'ibyo urimo mbere na mbere ukeneye yesu mbere na mbere ukeneye utanga amahoro ngo aze mu buzima bwawe aze mu mutima wawe aze mu bwonko bwawe aze mu matwi yawe aze mu maso yawe aze mu ntekerezo zawe zose asigara arakontorora yo buri bugingo bwawe niyo mpamvu muririmbi we nubwo nta murebye wo muririmbi areba ibyo ntunze nanjye ubwanjye ni iby'uwo mucunguzi yesu hareruya noneho rero umuvandimwe nshuti usenga nabi reka mubwire ku musenga nabi usenga nabi ntusubizwe kandi nabwe ngo uyambariza ku ishyiga ikagusiga ivu ni umugani w'abanyarwanda ariko ntacyo umuntu wese arabyumva noneho rero ute ubundi wowe ute iyi bintu mwihaye mwagiye mumenyera mu madini n'ibyo babigishije ngo taha uri mu ijuru izina ry'ibaye ngo nononono ngo taha taha hareruya giti cy'inganzamarumbo uri imana uri isambi itarumba toyasha usengute usengute nicyo nshaka kubaza usengute kugira ngo ugere ku gisubizo cy'ibyo wifuza usengute usenga nabi rero tega amatwi mwumvishe neza uburyo ukwiriye kugira gute ute gusenga kurikirana iki kiganiro urasobanukirwa dore rero iyo ugiye gusenga iyo ugiye gusenga ni ibintu abantu batekereza bakabipanga ntugasenga uhubutse gewe hari igihe umuntu yajyaga amamagara ubundi gewe ubutagongwa bwanjye bwo mwiyoboka abana bwambayeho kuva kera keraso uyu munsi hari igihe abantu bamamagaraga bakambwira barabizi benshi muri bu nkurikirane niba nawe ibyo bintu binzeho wandike muri komantere muri za bibiri na rimwe na kabiri na gatatu igihe iri ni abantu bahuraga mu butayu abantu baramamagaraga ngo umukozi w'inyuma ngo tujye mu butayu ndajya mu butayu ufite gahunda zawe ufite n'ikikujyanyo ndajya mu butayu kureba y'iki Jyewe nsenga imana mfite gahunda yo gusenga imana si insenga imana kubera ko wamamagaye ngo tujye gusenga gusenga rero nabyo abantu barabitegura ariko bantu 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 b'abadiyasipora reka mbabaze ko mujya gushaka akazi cyangwa n'abari mu bindi bihugu n'ahandi iwacu mu rwanda ko mujya gushaka akazi mugakora interiviyu iyo ugiye gushaka akazi witegura ute ukora interiviyu gute hari abantu bajya bamamagara ngo dusengere dufite interiviyu tuzajya mu kizami cyo kuvuga cyangwa tuzabazwa udusengeri tutazatsindwa ndashaka kubabaza umara iminsi witegura ikizamini kuki kimujyi imbere y'imana mutabiteguye mutabipanze mugapfa guhubuka mukajya gusenga ko ariyo mpamvu mudasubizwa ko ariyo mpamvu muhora mu bigeragezo bitarangira ko ariyo mpamvu mutamenya imana itabiyereka yiyereka musenga mute gusenga birategurwa gusenga birategurwa gusenga birategurwa hari amasengesho dusenga ya buri munsi ndagushimye mwana wandinze wa ijoro ni byiza ndagushimye kubwira ifunguro ribonetse ugeze uritunganyirukure nk'imigayo n'imivumo yose iyi nda igiye kwakirira ifunguro bitewe n'uko usenga ni byiza gusenga tuvuye mu rugo tugiye ni byiza gusenga tugiye kuryama ni byiza ariko hari amasengesho agira gahunda ariko nayo usenga nayo akwiriye kuba afite gahunda n'ubwo ari amasengesho ya buri munsi rero gusenga bigira gahunda birategurwa ntago ari ugupfa guhubuka. niyo mpamvu abantu benshi baramamagara nk'abasengera ntibakire ariko uwabiteguye akamamagara nk'amusengera agakira nwazumvise benshi barakira nubona nk'uwamamagara asinguzo ntagusengera ntukire ntugire ngo ntibikora hari abareba ibi biganiro byacu na bimwe nababwiye hano bareba ibiganiro byacu akagikurikirana atuje akagikiriramo uzabaze uwitwa korodina ari muri amerika yari amaze imyaka umunani arwaye imana yamukirije mu biganiro ubu ari gukora rwose aranitwara ntabwo yashoboraga kugenda ariko korodina wazatanze ubuhamya mushikiwange wazamba bari bugatanga ubuhamya kandi yakiza biturutse ku iki uwo korodina abantu Burundi ndabashimye rwose Imana ibaho umugisha abantu b'abarundi ahantu muri hirya no hino ku isi iyo mukirijwe mwizera yesu kandi bikaba byo ndabashima abantu maze gusengera bizeye bizereye mu biganiro nanyuze kuri yutubi cyangwa se bamamagara tugasenga bagakira abenshi ni abarundi kubera iki aba barundi bafite umugisha simbizi kandi natwo uwo mugisha buri wese uramureba ariko baha Imana umwanya n'agaciro ko gusenga muzagende kuri cano yanjye murebe uwo korodina yarebye ikiganiro cy'umugabo twitwa kakbone cyangwa se bonavantire yari umuririmbyi ukomeyendiama eza ariko ari muri amerika akurikirana inyigisho zangye yankurikiranye ku gitangazamakuru kimwe arangije akurikirana n'icyanjye arakurikirana arakurikirana areba ikiganiro yarebye ikiganiro kimwe nababwiye kimaze no guciriramo abantu dore ikiganiro abantu bamaze guciriramo ngo banyarwanda ko bisohoye turahungira he banyarwanda ko bisohoye turahungira he icyo kiganiro yarakirebye arakireba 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 aracyumva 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 uko cyumva agenda yakira ubutumwa bwiza tugeze ku musozo nsengeye abarwayi bona vantiri ahita akira indwara kwa muganga muri amerika baramubwiye ko atazakira yanatanze ubuhamya imana imuhumugisha ni umugabo wizera rero musenga nabi mutabiteguye umuntu arayamamagara kandi ati “ umukozi w'imana ashaka ko tuzasenga nandi ashaka uzansengera mfite ubu burwayi nisaba nta kibazo nkamwoherereza n'ibiganiro bimufasha kwinjira no kwitegura mu kuzitunganya no kwiyeza yamamagara nkumva ntaziriva nirirenga undi aramamagara nkamubaza ndetse urakijwe urakijijwe ufitanye amasezerano na yesu ngo yego rwose nyuma twatangira gusenga mbere yuko dusenga twakwinjira mu mahanga y'iby'umwuka ntajya kumva nk'umvumuntu aranda atanga nsengera muri zayoni nduumudivatiste nduumwadeperi nduumukatholike nduumuporoso ngasanga niyo byira tubyukombwira ko akijijwe kuba mu madini si cyo kikubwira ko ukijijwe aha kuko ntabwo warusha umugabo witwa nikodemu wa banki na yesu arangije aramubaza ati umuntu yabyarwa kabiri ate yavuka kabiri ati atazi kwihanuka bityo aremwe gishya icyo cyo umuntu yaba icyo gishya gite kandi yesu yaramubwira bwiye ngo mp ni ko ukaba umwigisha w'abandi utazi iby'iyo nzira abantu benshi rero mwinkangishe amadini murimo iby'iyo nzira ni mubizi eregwa ibintu mbabwira nimuzagire ngo ni ukwikuza no kwiyemera mu byiyobokamana njyewe imana uyu murongo nkoreramo yawumaye muri bibiri na cumi na kabiri yewe icyo gihe n'ayindi no mu ntege nkeya nayo naraguye pe ntakivuga kivuga ubutumwa bibiriya ntazi ntahiba ariko malike w'imana anzanira ubutumwa imana imuhaye ambwira uburyo ngiye kuzakora umurimo w'imana nivuga butumwa ngiye kuzakora kandi arambwira ngo ngutumye ku bantu bari ku isi yose singutumye mu madini kuko amadini menshi yarahumanye ibyo mbabwira rero ni ibintu nziranyeho n'imana ntabwo nyibeshyira ndahangaha tubiziranyeho kandi koko imana imaze kubimbwira nabonye abantu barwaye koko mu buryo bw'umwuka barapfuye barahaga bapfuye bahagaze eh nigeze njyane mu materaniro imana inumyeyo igisenyi irubavu simvu zanahariho ariko nishakemavuge muri eyari ya busumba igisenyi maze kugerayo ibusumba niyaruguru ya burase maze kugerayo tuvuga ubutumwa bwiza bw'ijambo ryimana babanje kunsuzugura nagiye niyambariye gutya agapira n'agapantaro icyo gihe nayo maze n'igihe navuga ubutumwa ibintu by'amakote burya ageye nabikunda kubyambara numva binkorona kuvuga ubutumwa ameze nya ikindi cya kabiri iyo ndi gusimbukana n'abarwayi barwaye abadayimoni sinasimbukana nabo nambaye amakote bigatuma rero amakote ntayakunda cyane rero agezeyo nsanga bambara ibintu by'ibikanzu ni ubwa mbere nari mbibonye. naho intarajya muri ayo madini nabaga mu idini rimwe nakuriye munsi ko ari ryo imana kurusha abandi maze kuhagera rero nkabona abapasitori babo barandiba kuva hejuru bamanura banyitegereza nawe nambaye n'inkweto ya sipurese cyangwa se pantufure noneho umugabo waturutse mu ngororero witwa pasiteri foduwari abara hano yaravuga ngo ni umukozi wanjye kandi gahunda y'uyu munsi ni ngira icyo gihe twagize iteraniro ryiza abantu bibusumba murabyibuka kuko iyo tubihangiribwa n'abantu benshi abantu narigishije ijambo ry'imana nigishije ijambo ryitwa guhagarara ku munsi mubi nari nateguye iby'ibwiriza nari nanditse amagambo menshi we ngiye kuvuga ubutumwa asanga urupapuro narwibagiwe nkagerageza gukurura bya bintu wapi kumva imana irashaka kumvuga ibyo yateguye nabishaka kumvuga ibyo nateguye. niyo mpamvu ugiye sinya mvuga ubutumwa nateguye ni ukurinda amabwiriza ukuri yewe iyo ndi buvuga ubutumwa mba ndi nko mu rugo nkumva biraje byaba bije ngahita njya muri dushe nkirukanka ntajya muri studio ngategura ubutumwa bwiza inshuro nyinshi nateguye ibibwiriza nateguye ibyigisho ntacyo byamariye abantu ntacyo byabahinduyeho nuko nkorana n'imana sinke uje gutegura agitegura njyewe namagawe n'imana mu buryo bwayo bwihariye ntago imana rero uburyo inkoresha siko izagukoresha ariko njyewe byarindi ngo ndajya mu magambo aya nijyenge mu materaniro nkajyaho nabuze ikintu ntibwigishe kandi mpafite ubutumire nkagenda nta jambo mfite nta mwicara mu materaniro namara kwegera muri iryo teraniro ngasanga ivuga butumwa imana yanteguriye riri muri iryo teraniro ibyo mbonesheje amaso nibyo numviye ku bayobozi nibyo numviye ku baririmbye imana igahita imenyigisho ndi bwigishe muri iryo teraniro ntateguye nuko njyewe rero ivuga butumwa rya yesu rigendana nanjye kandi ibyo byagize umumaro kurusha kera ntegura ndarantegura amajoro ryose najyaga kuvuga ahantu ubutumwa nkararantegura ugasanga ndyamye nka saa munani najya mu iteraniro rikabiha kweri ikweye ariko nagendera muri uwo murongo nkabona byagenze neza niyo mpamvu babwira ngo muri iyi minsi ngiye gukora inyigisho z'abubatsi ngo ndetse ngiye no kugaragaza inyigisho kwerekana abakobwa n'abasore bakwiye kurambagiza ibyo bakwiriye kwitondera no kwirinda kugira ngo batubake izigiye guhita zisenyuka musatse mwakora sabusikaribe kuri iyi cano mukamenya byinshi mutigeze munamenya munasobanukirwa iyi mana nkorera iranganiriza ubutitsi bana nanjye iyo ndi muri dushe biba byisuka nk'uko amazi amanukaho iyo ndi muri dushe amazi abamanuka ava hejuru rero n'ibintu hari igihe njya kumva ngo biramanutse biramanutse si buri gihe nkumva biramanutse biramanutse birarusha ubwinshi amazi ari kumanuka ava mu twenge twa nuza twa dushe twa twa nuza imanura amazi nabyo ngiye kumva numva ibusumba abantu bihaniye ibyaha mbwira abantu nabazaniwe umuco usanzwe uhabanguhe ya nguyu ntabwo usanzwe uhaba ni mu mubikamunyagira umuntu umwe duhuza amaso umwuka w'imana ahita afatira abantu ku gakantu cya abantu bihana bihano busambanye ubujura bujura bihano bikirihano gucuruza forode abayobozi b'iryo torero basabana imbabazi ndavuga ati dore icyo imana iba yateguye kweri imana iri muri mwabipinga mutabipinga yesi ari muri njyana nawe mfite ibihamya kandi mfite ndabibona uyu munsi umuntu arampamagara ati mukozi w'imana imana iguha umugisha wanyigishije kwisengera no kumenya imana ariko duhita umujye mwandika muri komantere mbona nuzo mubyo twandikira ari nkeya wewe wakiriye kuri iyi televiziyo wewe wakiriye kuri btn ugakira indwara ugakira ibyaha wewe wamaze gusobanukirwa inzira iri kujyana mu ijoro wewe wasobanukiwe ikintu bita kwizera jya utwandiki rutange ubwo buhamya ariko namwe mujye musomiza komantere mujye mureba ibyo biganiro ariko muntu areba izo komantere wabyumvise hari uburyo wumva ikiganiro unazamura usoma komantere ikiganiro kitahagaze usoma urebe abantu bashima imana bamaze gukomerera kuri iyi cano wumva abantu bamaze gucirizwa kuri iyi cano umwuka w'imana ari gukora umukwa bari gukora akazomutima y'abantu abantu bari kumamagara bakirijwe imana ibahe umugisha iri ni itorero ryiza imana yamaye icyazamaza nkazageza da kimwe cya gatatu gikurikirana na cano yanjye tukazajyana mu ijuru vuze kimwe cya gatatu ntabwo ari kimwe cya kabiri kuko abantu bazarimbuka ari benshi cyane mu abantu bazarimbuka ari benshi cyane kuko ibyo bafite byitwa ubutumwa bwiza ntabwo ari ubutumwa bwiza ahubwo bafite inyigisho nk'iza eviyeni n’umwe nababwiye wo muri filime aho uri ku nyumva rero bavande imwereka ntaza kwibagirwa gusenga birategurwa kandi birapangwa ntutegura gusenga banza umenye n'icyo uri busengeri hari umuntu ushobora gutungura ugiye mu butayu Ngiriye mu butayu hari abana yo mu ijoro ahantu abantu basengera mu butayu uwaminywa ningiye yo naba kubita ku buryo batazasubira mu butayu kubera iki uba ushobora kubaza umuntu ngo ni iki cyakuzanye ukabura icyamuzanye ukubwira icyamuzanye nk'unaje gushaka umugabo ngo naje gushaka umugore naje gushaka akazi wajya kure ugasanga ibyaha byuzuye muri we ntaho bataniye n'abafarisayo za nyigisho z'abafariso nizo zikomeje kugenda mu bantu usenga uti imisengere yawe niye usenga utubonana n'impano ute ntazumvise hari akantu nari ngiye kubabwira ngo ndakibagirwa k'uburyo nabonye amahoro ngewe nari mfite ubucuruzi ncuruza resitora noneho resitora nari ifite iyitwa diginiti nkagira n'indi ya kabiri ndetse ngacuruza n'imyenda muri guma mu rugo ya mbere muri bibiri na makumyabiri mu kwezi kwa gatatu tujya muri guma mu rugo dusubiyeyo nsanga imyenda yanjye abantu barayibye iya mbere barayitwaye iyisigaye imbere zirayicagagura resitora zose zirahomba bafunze badushyize muri guma mu murugo nta n'ibihumbi magana abiri mfite noneho ndeba ibihombo ngize abakiriya namamarizaga kuri televiziyo twa btn bose bahagaze nibaza uko bizagenda biranyobera noneho ndeba ubuzima ni nzu y'ubukode mfite abana biga n'ubwo twareba muri guma mu rugo ariko bagombaga kuzayivamo bakajya ku ishuri ntibaze ngo bizagenda gute abadayimoni barantera rero baneza umutwe udakira umutwe urarya nkaya numva hano hagiye guturika hano hagiye guturika hari abantu barwaye imitwe bihamagariye idashobora gukira bakabeshyira abadayimoni nako bakabeshyira abarozi kandi abadayimoni barinjiriye mu bibazo umuntu afite ndashaka kubabwira ko yesu ajya aza akadutera ikinya akaduha amahoro arenze ibibazo abantu babona niyo mpamvu bakiri si tunyabo abantu bakijwe neza ushobora kumwita umusazi kuko ibyo mwita ibyiza we ntabibona nk'ibyiza ibyo mwita ibyishimo si ibyo abona ibyishimo ibyirato mubona si ibyo byiza niyo mpamvu abarokore bakunda kutwita abasazi basazi wa nyawe baravate iki kintu cyarasaze barakwiba ukicecekera uzajye nkunda amahoro muri resitora abantu banyu ibikoresho bya resitora barabyigabagabanya njyewe kuyibaka barabinyima ntimutware nimutware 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 amahoro ya yesu arakuyobora akagura uko ugenda ntabwo igisubizo cya mbere tukibonera ribu narwo tukibonera kujya mu nkiko ahubwo turabaza ati yesu iki ni ikigeragezo kigezaho cyangwa bimeze gute nkuko amahoro ya atanga uburyo ameze rero noneho rero namaze nk'iminsi igereranyo muri itanu nararwaye diyare y'ubwoba umutwe unjya eee bizagenda bite bizagenda bite bizagenda bite ariko amafaranga nari mfite neza narayaguze n'ibyo kurya nanafashije abantu rwose mbaha ibyo kurya ariko ari ugushira bikarangira mbona byanze neza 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 ndangije rero niyegerera yesu wumva abwira nari mufite ariko satani yari yaje kumuvuraho anyereka ibibazo by'isi n'imibabaro y'isi n'imyangayiko y'isi anyereka ibyo bintu byose mpombye atidora imyaka wahereye ihoooomba kugeza uyu munsi na urahombye ashaka kunyibagiza yesu utanga amahoro ntangire kumva amajwi ya satani kandi anyereka n'ibiriho hari igihe satani aza akakwereka ibiriho akakwereka ibibazo ukabona birashinyitse koko ukabona biranaguhitana uwo munsi ariko yesu hari ruya mukirisita arabwirwa ngo izo ntare n'ubwo ubona ziziritse zitonoma ariko ziraziritse mukirisita we komeza urugendo iyo twebwe ibigendageze intare zitonoma tubona ko ziziritse mwebwe rero mugasubira inyuma mwirukanka ariko twebwe twumva amajwi atubwira ngo ziraziritse ntabwo ziri bukugero ntabwo ziri bukurye yesu ndagukunda yesu uri mwiza noneho umunsi umwe nisabira yesu nica bugufi niyunga nawe ndeba ukuntu akosheje nakoze ibyaha ndicuza nsaba imbabazi ndasenga yesu aramfasha azana amahoro muri gihewe guhera uwo munsi kugeza isaha ntabwo ayo mahoro ndayamburwa kuva mu kwezi kwa kane kwa bibiri na makumyabiri kugeza uyu munsi yesu yamuhaye amahoro adakorwaho atanyeganyezwa ni amahoro utankangisha ibyo utunze byawe birakureba amahoro yesu yamuhaye ndanyuzwe ndishimye ndanezerewe kandi ndifiye yo kuba mfite amahoro ya yesu ayo mahoro nyamaranye imyaka iri kugera hafi imyaka itatu imyaka itatu ngendana ayo mahoro ndashima yesu na kera narayagiraga ariko hari igihe nayo nayo atakaje yesu arangije amayo mahoro ni ukuri amaze kumpa ayo mahoro yongeye kwicara mu mutima wanjye mu bugingo bwanjye ko yari amaze kuvamo yesu yatangiye kumpa amahoro ibyo batwaye n'umva ntibigende n'ubundi usigara wumva utakiri mu isi niyo mpamvu paul yaravuze ngo iyo nitegereje isi nyiburamo umumaro nsanga nta kintu imariye ngo ariko ngo nayo inyitegereje imburamo umumaro yewe iyi si sinavuga ko itamfitemo umumaro kandi ibyo paul yavugaga abantu barunguka ubutumwa bwiza umunsi ku wundi ab'ingenzi bakira ubutumwa buri wese ashaka barabwakira kandi buri kubakomeza buri kubahindura na paul rero ni uko byari bimeze mu kirisito bamaze kubafata bageze mu isoko ry'imburamumaro ku gitabo cy'umugenzi ku bakizi ngo baraba ngo muragura iki tuturagura ukuri nta kintu na kimwe kiranga aho tugura yesi arakuyobora akakwereka ibyo urya akakwereka ibyo unywa akakwereka ibyo wambara akakwereka imigendere yawe akagukiza agakungu akagukiza ubusambanyi akagukiza umushiha akagukiza agasuzuguro akagukiza ubwibone ahangaha uhita watawe hari abantu bajya baza hano ngo basengera ugasanga abantu bafite ubwibone neza na siyesi koko ugasanga n'abantu bakunze umubiri ukareba ibintu bakoreye umubiri wabo kandi ba nyakwigendera bari aho ngaho eyi yesu yampaye amahoro rero reka mbabaze musenga mute mwegera imana mute nutegura gusenga rero reka ngufashe kugira ngo bikubere byiza uzategure ibyo uzasengera n'icyo uzasengera ubundi ibintu byose murabicangacanga ni umenya ko mwana we mwana turagushimye waturinze mu kazi tugiye kuryama uturinde none mana ubukwe bwangira buzi none mana akazi dore abandwanyura babona none mana ndashaka gusubira muri afurika no ariko shya Wasengeye kuruhura umubiri ukirukana inzozi mu buzima bwawe zidafite umumaro ugasaba mwana ikakurinda izo nzozi mbi ikakurinda amavunane ugasengera abantu kugira ngo barindwe n'imana ubwo ibyo bintu uzanye biri mu mwanya wabyo ubukwe ibi byaba byatawe amasengesho yo gushima ntibayazi ntago abantu dufite muri iyi minsi bari mu madini ntibaza amasengesho yo gushima ntibaze ayo gusaba ntibaze ayo kwihanantibaze ayo kwicuza ntibaze ay'ibyishimo ariko ari n'amasengesho y'ibyishimo tugira ariko abantu benshi ntibaze ibyo aribyo baravangitiranya arajya kuryama agasaba umugabo agasaba akazi agasaba diporome agasaba agasaba perime agiye kuryama ntaze amasengesho yo kuryama ntaze amasengesho yo kurya ntaze amasengesho yo kubyuka ntaze amasengesho y'uburinzi mu muhanda ntaze amasengesho yo kwa muherekeza kwa muganga amasengesho ntaz'amasengesho yahari urugamba abasirikari bamenya intwaro batwara bitewe n'umwanzi barwana uwo ariwe n'intwaro akoresha hari igihe urugamba rukenera ibintu rukenera indege abantu bakarwanisha indege hari n'igihe igisirikari gikoresha intambara intwaro zo hasi hari n'igihe bakoresha ibifaru bagakoresha imbunda nini abarokore rero cyangwa abitwawo ni abanyamasengesho dufite amadini twujuje ntabwo zizi urugamba zirwane izo arizo ntizizi isansi bakoresha ntibazi ibitero bagaba aho babigaba n'aho babigaba ura perezida yigeze avuga ngo hari abantu bicisha inyundo ngwisazi mwebwe ni muza amasengesho yo kuryama mugiye gusenga yo kubyuka ni muza amasengesho usenga ugiye mu modoka wiragiza imana mu rugendo ugiyemo uracangitiranye ibintu canga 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 acanga vangura amasengesho y'ibugoryi umenye amasengesho imana ishaka ntaho iyakeneye ntaho imana igukeneye kuzasengera ntago ari ugu gusenga rero uko wabiborotse gutyo kwa padi no mu nsengero zanyu ibyo ntacyo birakumarira rero ntabwo biraguhuza n'imana nje kubahuza na yesu b'amaso wazumvije gusenga tugiye kuryama nta bindi tugomba gusengera mana turagushimye ko haturinze umuze kwanze amasengesho kuko imana yabarinze ayo uyasenga ukinjira mu nzu uvuye ku karubamba uvuye ku kazi uvuye ku musozi ukinjira mu nzu ukirambika isakoshi cyangwa ukicara cyangwa ugikuramo inkweto ryewe usibye ko nyinjira mu nzu nsenga niriwe nkuramo n'inkweto mwana ndagushimye nanjye wandinze aho nagiye nabonye ukuboko kwawe cyangwa se mana ahangaha ntahacumuriye mbabarira hakabamo gushima no kwihana, kwihanari kubanza kwihanarangiza ugashima ko imana yakurindiye muri ayo mafuti wakozeukicara ninjoro ukaza gusenga imana wiragiza uragize imana umubiri, ubugingo bwawe n'ubwabawe n'ubw'inshuti zawe n'ubw'igihugu Ng’aya masengesho yo kuryama abantu bagiye kuryama no kubyuka uragize imana umunsi ngiye mu kazi muri gahunda z'uyu munsi ngiyemo ukereka imana gahunda z'umunsi wamara kuyereka gahunda z'umunsi ukayibwira ati gushaka kwawe kube kuko gahunda zawe zishobora kuba atari zo z'imana yateguye buriya iyo uri umukristo mwiza ujyana n'imana hari igihe ngiye mpaguruka hano njyiye nta hantu ibonaka ngiye kwishyuza umukiriya anamamariza najya kumva mu bijwi nimba wirango wijyayo ahubwo jyi ibonaka njyewe njyana n'ijwi ry'imana rya buri munsi niyo mpamvu iyo nsengera gahunda y'umunsi navuga ngo ugushaka kwawe kumbeho ibyiza bingeza ku mugisha ubi bingereho ukamenya amasengesho usenga ubundi waba ushaka kuzasengera ibyo byifuzo byawe ukabitegurira umunsi ariko nabwo ukamenya amasengesho usenga ariko mbere yo kujya gusenga hari indorerwamo yitwa bibiriya gusenga uzabanze ubitegure neza cyane ubanze ukiranuke n'ababosi bawe cyangwa se n'ibyo ukora ushakire umwanya gusenga nk'uko mujya gushakira umwanya akazi mushake ariko imana mu gihe ibisigazwa koko wowe rata imana ndi imbere yawe makazi no gusenga bishakirwe umwanya ushake umwanya wo kuzajya kubonana n'imana kubonana na bosi ukomeye urute abandi babosi noneho mbere y'ukujyayo mbere y'ukujyayo uzabanze wigenzure wicare utekereze n'ubwonko bwawe n'umutima wawe kuko ntabwo bizakubeshya bizakubwiza ukuri niba ufite gahunda yo guca bugufi no kwihana no kwegera imana ubanze urebe ibyaha byose wakoze kuko ijambo ry'imana rirambwira ngo gusenga amasengesho y'abanyabyaha ni ikizira kuwiteka ahandi hakavugango ngo mwaturirane ibyaha byanyu kugira ngo mukizwe kugira ngo mukire gusenga k'umucyiranutsi kugira umumaro iyo asenganya umwete ubanze urebe koko ese ayo masengesho ko Imana yumva amasengesho y'abakiranutsi ayo masengesho Imana iri buyumve hari amasengesho imana yumva atari ukuri umucyiranutsi kubw'impamvu ariko amenshi ijambo ry'imana ryavuze ngo gusenga k'umucyiranutsi kugira umumaro iyo asenganya umwete ubanze witekereze ngewe nsenga imana irizi nitwarane mu rugo nitwarane mu bana nitwarane ku mugore se nitwarane ku baturanyi nitwarane ku bakoresha banjye nitwara ubanze wigenzure gahunda yawe y’umunsi ibyo wirirwamo naho wirirwa ibyo ukora byose wishyire ku munzane wirebe wirebe nugenda ufite iyo gahunda imana izagufasha unasaba imana isura ubwonko bwawe n'umutima wawe kubwo uwo mwanya ugiye kuzinjiramo ubwo ntago urinjira muri ya masengesho urashaka kwibanza kwireba urebe ibyaha bihora bikunanira bigucumuza urebe ibyo ugenda ureba ibyo wihaneje ukabisubiramo urebe umujinya wawe urebe agahinda kawe urebe urebe inzangano niba ufite umuntu wanga byo uri n'umwicanyi bireba ngo uwanga mwe ndetse n'umwicanyi niba ufite umuntu wanga ugifite abantu baguye mu kiyugendana na ufite ikibazo gikomeye ubanze nabyo ubiboneremo ko biri mu bintu bizitira amasengesho yawe urebe uburyo witwara hagati y'umugabo wawe n'umugore wawe n'abana n'umukozi imivugire yawe imitekerereze yawe imisubize yawe mbese urebe waza umutima wawe ariko se ibi bintu ubabwira ko bikomeye aya madini abigisha izo nzira murazizi ko bazihanamo batyo muzi ko ari ukujya imbere ya Padiri ugapfukama ngo uje kwicuza ngo uze mu ntebe ya penitensiya ntacyo bizakumarira ntibizakweza ikikwereka ko bitazakweza nuko uko uzavuye kongera ukabikora ikimenyetso cy'uko wakijijwe wakiriye yesu sawa sawa yuko wakiriye yesu sawa sawa ni ibyaha wakora gutazongera kubikora igihe cyose uzumva nta mahoro ufite ukumva urashaka gusubira mu byaha menya ko yese atarinjira muri wowe cyangwa kumurota uranamutekereza ariko naraza ngo wahindure inzozi zawe zipfuye cyangwa se akure ibyaha umutima wawe noneho rero kubona ibyaha byose wakoze ubanza ureba wo gusaba imbabazi wasaba imbabazi urebe ibyo gukemura mu rugo niba wari ingare mu rugo uburyo tuza ubanza ukiranuke n'ibyo mu rugo ukiranuke n'umukozi ukiranuke n'abana ukiranuke n'abaturanyi ntuzafate amasengesho yo kujya gusaba imana ufite ibyaha nk'ibyo ngibyo by'ubugome ufite abo wanga abo w'ibye abo waroze abo wagambaniye abo wifurije ibibi abo wafungishije ayo masengesho imana ntizayumva ndakurahiye ndagutembeye ntukanampamagara umwiri ibyo kwanza wanakiranutse n'andi mpamvu yo kumpamagara wakwisengera imana ikagusubiza kuko ibyo birakora kandi kuri benshi cy noneho rero wihani ibyo byaha ibyo ubona bikunda kugarukirana ukavuga atariki ibi umwaka ushize imbere n'abyeyihane cyangwa amezi abiri cyangwa ukwezi imbere n'abyeyihane byagarutse ubiterure ubijyane imbere y'imana muri ya masengesho ugiyemo wabyumvise ubiterure ubijyane imbere y'imana ibyo bindi aho wanahamagaye abantu basaba imbabazi cyangwa warabasanzwe basaba imbabazi n'uwo ufite ideni umusaba imbabazi ati mbabarira ngo ufite ideni si ndabona ubwishyu nimba ubona nzabukwishyura wayamubwira se utamuhunze utirutse uri umunyabyaha niba ufite ideni yesu urimo uroba gutinyura akakwereka inzira unyuramo ukajya gusaba umuntu imbabazi waririye amafaranga iyo wamaze guhura na yesu akaguha amahoro yo mu mutima ugakizwa neza banki iyo uyifite amafaranga akabura iyo waje guteza inzu nta marira nturakara kuko nta mafaranga y'abandi wasabye uravuga ati nyine mana urugero ikigeragezo cyinjiye ncira inzira ikagucira akaryango ariko ntusaze imigeri abantu baramamagara bagiye ku imitungo wariye amafaranga y'abandi uya arya utasenze utakijijwe uyajyana mu bidafite umumaro rikaba gutereze nyine n'ay'abandi gusa nabyo urabyita inyatsi ahubwo wayafashe utazi icyo uyajyanamo uyafata mu gihe kitari icyo kubera ko wigenga utagengwa na yesu ujya gufata inguzanyo mu gihe kitari icy'inguzanyo no mu gihe utazi icyo uzayakoresha utabyize byose bisa ngo tujyane na yesu na yesu ndashaka kuzabategurira icyigisho kikijwe kijyanye n'amakeredi kwaka inguzanyo mu nsengeri ndashaka kubaho ibintu byinshi kandi bikomeye cyane ndumva ndi hafi gusoza ndumva ubutumwa imana iri kumva kugenda burangira muri iki kiganiro reka ngere ku musozo w'icyo nakubwiraga noneho rero kuko mita myumva muri gihe saje ubwo nta bindi nakongera kongeraho nta minota itanu usigaje ntarasoza noneho rero unumara kugera ahantu uri bujye gusenga ubwira imana ibinabizi binabibona kandi reba umutima cyane kurusha umunwa ibyo uvugisha umunwa ari byo bivuga kubera amatakirangoye umutima wari kukurya kubera ibyaha ukora wanga wabuze ukuntu reka bishyira impano ubyerekeye yesu ngwete yesu ko ngukunda ukunda nk'abashaka kuzajya mu ijoro ko nshaka gusaba kandi ijambo rivuga ngo nta mahoro y'abanyabyaha ahandi hakavuga ngo gusenga k'umuciranse kugira umumaro nasenga nte kugira ngo ibintu bize kugenda neza bijye mu buryo bwiza mfasha kunesha ibi byaha rero usaba imana iguha amahoro yo kunesha ibyaha hari n'igihe wakumva ibi kubabarya ako kanya ikimenyetso ukumva muri wowe wasenga isengesho ukumva ntirishaka gucikira ukumva urakomeze gusenga ukumva amasengesho yabaye menshi ndetse n'amarira y'ibyishimo ukumva yaje ukumva utangiye kugira ibyishimo nshaho uzahita wavuga ati yesu wasuye wa banki nange harere uyishimwe noneho amasengesho rero uzahite uvuga ati imana yabikoze ubundi ugenda utangira urwana n'ibyaha byose n'ibyaha byose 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 ikimenyetso cy'uko wabonanye na yesu reka nk'ubwiye yakobo yakiranye na yesu yakiranye na marike wimana ngo arangije ngo amukura ku nyungu ayita ngo arangije amusigira umugisha ntuzatandukane na yesu utamukuyeho umugisha kugira ngo umenye ko yesu rero uramukuraho umugisha ni amahoro yaguhaye aguha kurenza amaso ibigeregezo byose wicayemo n'ibyo unyuramo mu gihe utagitigishwa n'ibigeragezoho ibintu byose byaguha hamwe ukumva urakomereye mu bigeragezo ukumva ntacyo bikubwiye no mu burwayi ukumva ntacyo bukubwiye ukumva yesu yatangiye guhuye neza neza uratwenga rwose nuzi ibitwenge ufite aho wabikuye amahoro ukumva yakubanye menshi aho saa sita uzavuga ati njye gusengera ibyifuzo byanjye kuko icyo gihe uzasenga utarogotwa ibintu bidafite umumaro uzasenga uvuga ibintu bizima kurogotwa mu mbabare ariko kurogotwa ni ukuvuga ibintu bitari byo bidafututse hari abantu bajya imbere y’Imana Imana yarumiwe neza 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 amasengesho yabateye ubwoba hari umuntu wigeze uza gusengera mu cyumba cy'amasengesho cy’iwanjye kiri hirya hano arangije ngo mana ngo ndabahoze ubucuruzi bwanjye ngo ndanyaga abapagani abacuruzi ngo abakiriya ndabakura mu maduka y'abapagani ngo abakiriya ndabakura mu maduka y'abapagani bazane mu maduka mu iduka ryange ry'umuciranutsi wumva inyigisho abantu bigira mu madini ntuhabyumvishe ngo mana ngoma ngoma ngo ndi umutwe si ndu murizo ngoma ngoma ngo wavuze ko uzatugenda imbere ngo haringane iyo ukatiringaniza ngoma ngoma ngo nsenge y'ubucuruzi bwanjye ngo abanyamahanga ngo abapagani barunguka ku kinyenge w'impomba ngo ndakura abakiriya ngo mu maduka y'abapagani nyazana mu iduka ryange umva amasengesho mukura mu madini gusenga gupfuye gusenga nabi imana ntizakumva ahubwo izakomeza usubize uwo mupagana ahubwo wazumvishe iyo dusenga dusaba ibyiza tukabisabira n'abandi ijambo ry'imana ritubwira ko daniel yajyaga asenga agasabira ibyiza n'abanyamahanga hari n'aho yavuga ngo “Imana ngewe rwose umbabarire ibyaha bya bene wacu akicuza ibyaha bya bene wabo ngo wahari nabyo byamwimisha umugisha imbere y'imana mwabyumvishe mwabyumvishe birasaba rero n'ujya imbere y'imana banza utandukanye n'ibyaha byose kandi umenye amasengesho ujya gusenga n'ibyo ujya gusaba imbere y'imana kandi ujya ubyandika ibyo ujyanye imbere y'imana kugira ngo nibikemura uvivure ariko ntugasenga udafite amahoro ntibikunda yesi arabanza akaguha ibyishimo hari abantu basenga bananiwe kera mu myaka yashize ngikora ibintu byinshi narananirwaga cyane najya gusenga nkumva ntibiryoshye nabanimana ndinde nkuko urinda abanyantege nkeya rwose nanjye numva nta ntege mfite ndinde rwose yaryumvise rwose aho kugira ngo usenge utuke imana kubera umunaniro n'ibitotsi wirirwanye mu kazi no kudaha imana agaciro ngo wishakire umwanya usenge uraza ikunaniwe ugeze mu rugo urumva ufite ibitotsi kubera ibintu wiriwemo nibyo warebye urasenga ushaka iki no reka vugata imana rwose undinde nk'uko urinda abanyantege nkeya undinde inzu z'imbi undinde ibitekerezo bibi ariko ungaruke wongere wongeremo ibihe byiza natakaje urya mu ceceke ubwo burundu buzibundura rundi uvuga iki kwa ayo masengesho yawe ari amasengesho y'amatakira ngo Imana itari wiyumve uzajya gusenga waruhutse utananiwe mu mutwe udafite ibitotsi udafite agahinda udafite amaganya hari n'amasengesho y'agahinda n'amaganya ayo nayajyabaho niyo mpamvu muzumva bibiri ngo amaganya yawe ya remia uzagende ujya gusenga ufite amaganya y'ibyaha ukora byakunaniye kure kabumvuye mu kirahirwe tiyesu ntaje imbere yawe ntacyo ndi cyo undagusabye ariko ntabwo ariryo kubigisha gusenga Imana irabyigisha ntabwo twe tubyigisha abantu nka ba banyamadeni bibigisha abantu gusenga gusenga mu madini ya kinyamwuka Imana iguha uburyo usenga n'uburyo usengamo hari abantu bajya bahamagara ngo mbigishe gusenga nkaboherereza ibiganiro bibiri bakabirangiza bamwe batubundi asenga amasengesho nacikira nuko shaka gusenga Imana bidupangira ntabwo ari amasengesho dusoma mu bitabo hari ayo dusoma yo kwizera nibyo tukamenya uburyo umuntu yizera n'uburyo asenga ariko se kuki imutambuka kuri irya jambo rivuga ngo gusenga kuko amasengesho y'abanyabyaha ni ikizira ku witeka kuki mudasoma ayo magambo ngo muyumve banze umenye amasengesho usenga n'ibyifuzo ujyana hehe ujyana imbere y'imana ikindi kubiganiro bigiye gukurikiraho nzabereka inzozi murota nzabereka uburyo babatangaho ibitambo uburyo wamenya ibyo bagutanze ibitambo ibyo aribyo uburyo wamenya ibirozi bitari ibitambano byose tuzayibasobanurira mu biganiro twinjiye mu bijyanye no kubaka ingo ndetse n'uburyo abantu bazubaka ingo no muzagenda musobanukirwa bitandukanye uyu munsi ainje kubabwira ngo kubusenga ntusubizwe ntah insega imana iza kibazo niwowe

wabyumva usenga gutyo rero nta kintu bishobora kukumara nta kintu bishobora gufasha shaka ikiruhuko umunsi waruhutse utegure gusenga mwumvisha uburyo umuntu yihana witekereza aho amakosa n'amafuti yawe kandi ibyaha byose urabizi kandi wabigambira ushaka kwegera imana ikwereka ibyaha wihani ibyo byo kuko hari ibyo mwihana babigishije mu madini rimwe na rimwe ugasanga ntibihuye no kuri ijambo ry'imana ibyaha ni byinshi bipima amatoni n'amatoni wabyumvise imana rero ibagire neza kandi umugisha, mwese mwarimu dukurikiranye hirya no hino mukoresha busura kandi imana ibahumugisha ibarengere ibyo na mbateguriye ateguriye nibyo bigarukiye ahangaha nkomeje guhatiriza ntabwo biri bukunde byakamye nahise mbyumva ubwo rero ubutumwa bwiza imana ashatse kubagezaho nubwo mwabwumvise ndabashimiye rero rwose pe kandi mutwandikiye muri komantere mujye mutubwira ibyi biganiro kandi mukomeze mudusengere kugira ngo ubutumwa bwiza buze bufite umumaro kandi bufite icyo bumarira abantu buri bufashe abantu bubahembura bubagira aho bakura naho bubageza ndabakunda rero reka dusenga n'imana tugire imana ibagire neza ubundi bya biganiro naabwiye mu ntangira mugende mu birebe nabishyizeho hano mubirebe ubundi cyangwa se niba kubireba kuri kom, muri commentaire utabizi byakriaaemake hasi biragana hasi cyano ugende usoma amatitire bikarangira utazi gusaba ngumenye uburyo uri buhabwe uzaba utarakurikiye neza rwose dusenga imana reka dusenga imana ariko ndashaka kubwira ngo ibiganiro nkubwiye bitatu ugomba gukurikirana kuri cano yanjye ya salo tv nubikurikirane ukarangiza utazi gusenga utazi gutandukanya gusaba utazi gutandukanya gushima utazi kumera rwose uzaba iyo nzira uzaba wanyuzemo izaba atari inzira iyo ariyo ibyo biganiro bikwigisha kwihanaha kwakira imbabazi z'imana kubabarira abaguhemukiye kumenya gusaba kumenya amahoro y'imana igihe yakuzuyemo kumenya ibikubwira ko waba n'imana ibyo biganiro biri kwicara ntoyangiza ko ari bitatu birabafasha gusobanukirwa inzira yo kwihana no kubabarirwa n'uburyo muri rubane n'imana n'uburyo agakiza k'imana karindirwa mu mitima yacu ndetse karindirwa no muri iyi si twirirwa tunyuramo dusengereroimana adatatwa yose uri mu ijoro ndagushimi ndaguhimbaje wagize neza watangiranye nanjye kandi wabanye nanjye ibyo wamuhaye numvise arah bigarukiye kuko numvaga ntangiye gupapira ibyo wari wampaye byari ibyo rero korera mu mitima y'ababyumvishe korera mu bwonko bw'ababyumvishe bigendeye bahindure bibacengere bibere ku buryo bakwiriye gusenga no kugusanga bave mu byo bibwira bave mu manjwe amasengesho y'iminsi myinshi siyo azabasubiza abantu bazasubizwa nuko bakira imana bakijwe bakava mu byaha bakavamo ibidafite umumaro kandi ubereke ko irari ryo mu isi agakiza kawe kageze mu muntu kagabanya kwifuza ibintu byinshi byo mu isi yivu kenera iby'ingenzi kuko ijambo ryawe ryo ritubuza kwifuza ahubwo mu byo dusaga tubyake data hari inyigisho abantu bigishijwe ko uwakiriye yese agomba gukira agatunga agatunga Mirenge ntabwo ubutumwa bwiza ariko buvuga ubwo barazaro niba batubera icyitegererezo ba danielisadurakanameshake na bedenego intumwa ndetse ni benshi ni benshi ni benshi benshi twagiye tubona batubanjirije muri ibi biriya barabakiranutse bubahaga imana kandi ntibigezeho babakire mu birenge ye ubukire bwa mbere ni ukwakira yesu no kuzabona ubugingo buhoraho ha abantu gushaka ubutunzi butazahanguka gushaka ibitazarangira iby'isi birarangira n'imibiri yacu irarangira nange nzapfa n'abankurikiranye bazapfa ariko hari ubundi buzima budapfa ubwo ni bwo duharanira niyo mpamvu mbira icyuya kingana gutya niyo mpamvu nsarara bingana gutya nta n'amazi nasomye mpagaze aha ndavuga ibyawe kuko ijoro ririmo uburyohe buruta ibyo naboneye hano mu isi nibyo nzahabonera ijoro riryoshye kurusha ibintu byose abantu bibwira abantu nibamenya uburyohe n'umunezero uri mu ijuru kandi bakamenya ko ijoro rihari atari amagambo mwana baragabanya kwifuza ko ibyiheye isi ahubwo baharanire kubaka ibitazarangira ari ubwami bwiteka buhoraho ari ubugingo buhoraho fasha abantu ba ubwigishirize kuko amadini yatwigishije nabi yaratuyobeje yaratuyobejefashe abantu kwigira kuri iyi bibiliya bigire ku butumwa bwiza bwizabakurikirane bamenye icyo ubashakaho mu izina ry'umwami wa christo amen Imana mu umugisha ndabakunda mukomeze mu mwanya natwe tuzasubire mu biganiro byacu bitaha